Rayon Sports yasezerewe n'ikipe ya Al Hilal Benghazi yitsinze kuri penalty enye kuri ebyiri. Rayon Sports yagize umugisha n'amahirwe akomeye imikino ibiri ibera mu Rwanda. Nubwo yego hari habaye ibyago kubavandimwe muri Libya, nta wabyishimira, ariko byazaniye amahirwe Rayon Sports yo kuvuga ngo match zombi iri mu rugo. Imwe nta bafana, indi ifite abafana. Ibanza yitwa ko yabereye hanze, nubwo nayo yabereye mu Rwanda kimwe kuri kimwe. Abantu bati aya ni amahirwe, noneho ubwo igiye kwakira abafana ikaba inafite ayo mahirwe yo kwabonye igitego cyo hanze, ibintu biraza kuba bisa n'ibyoroshye cyane ku mutoza. Navuga gati sinabonye video zayo nyinshi ngo nyige bihagije, ariko amakuru naje kumenya nuko nyuma yabonye izindi video zaje kuboneka zamufashije kugira ngo ategure umukino wo kwishyura. Hiyongereho yewe n'umukino bari banakenye nawe yari yabonye, yasaga n'uwagize igitekerezo cy'ikipe ya Al Hilal Benghazi. Si ikipe y'amateka ahambaye, ntabwo ari ikipe y'ikigugu rwose ku mugabane wa Afurika, yewe no muri Libya ntabwo ari ikipe idasanzwe. Burya Libya navuga ngo amakipe ya Tripoli n'andi y'i Benghazi, navuga ko ayi Tripoli nayo ikomeye cyane kurusha y'i Benghazi. Ubwo rero iyiyo nta nubwo no mu bihe biheruka yari ikipe yavuga ngo imenyereye amatsinda isanzwe igera ahantu hahambaye. Ni ikipe yoroshye. Kazunga abantu barogaga bati nta gihe rero yagize umugisha usanuye rwose. Ihuye n'ikipe idakomeye idafite izina, idafite amateka, idafite amateka, bakiniye mu rugo imikino ibiri, yitwaye neza kuri match ibanza ikoze kimwe kimwe, match ibarwa nk'iyo hanze, noneho bayimenye bati igomba gutsindwa byanga bikunda match yo kwishyura n'abafana abahari. Siko byagenze, nubwo abantu bavuga bati penalty ni amahirwe, ariko nabwo iyo uteye nabi ntabwo uwo mwako baba wikururiye cyangwa ibyo byabo. Nanone iyo uteye neza ukayitsinda nabyo ni ubuhanga, n'umuzamu kuyikuramo ni ubundi buhanga, kuko umwe baterenya zose zijyamo undi agakuramo imwe undi akagutera ubwo ukayitera umutambiko. Haba harimo ubwo buhanga, haba harimo igihagararo, haba harimo iyo nabo bazamu baba batandukanye cyane. Nibyo navuga ngo nabikomojeho, ndavuga ngo nibyo witeguye kujya mu matsinda, ariko ufite umuzamu uzagutwara mu matsinda. Wabikomojeho, ndagira ngo tubyinjiremo tutabitinzeho. Aribyo nyine tugaruka mu mupira wacu, haracyari byinshi bibura. Yego, witeguye kujya mu matsinda bagusaba abakinnyi nibyo. Ariko Sadolphe na Boneri na Tamara, nyuma yo kubona ko nawe urwego rwe ruri hasi ni muzamu mugufiya, reka mvuge ibyo, ni abantu bagufasha kujya mu matsinda mu buryo bwose bushoboka. Mu minota 90 gukuramo imikwajya amashoti akomeye byaba ngombwa no muri penaliti, muri abo bazamu batatu ufite uwa kujyana mu matsinda. Ni icyo ngicyo kwa Kazungu mpereye aho kujya ubwo twaninjiye kandi tukanye uko tuzi. Hari amakipe agira abazamu bazi gufata iyi mipira yo mu kibuga, ariko bakavuga bati wenda gufata penalty ntabishoboye, dufite umuzamu mwiza umurusha kuri penalty. Urugero rworoshye 2018 Mukura itwara igikombe cy'amahoro, iyo yageraga muri penalty ko ateye nyinshi, ndabyibuka ko yemaperi ngira kuri penalty niba ntibeshye ikuramo ayisigare kuri penalty, yari ifite uwitwa Regisi waguha hitagaza mu kibuga bya Rwabugiri Omar akavamo, byari bizwi ku munota nka 89 mu gihe babona ko penalty ari zigezweho. So ukunda kinjira nuko ngo ku muzamu yabagaje mu gikombe cy'Afurika nubwo baje gutsindwa kuri finali. Ubwo Regis nyine navugaga niwe watumye batwara igikombe cy'amahoro. Yego. Kuri finali bakinye na Rayo 90 irarangira birananirana. Penalty zigezweho. Hasigara penalty haza Regis. Cyane. Azikuramo mu kuri twara igikombe. Abantu babonye ikipe y'igihugu ya Misiri El Shenawy yarafataga mu gikombe cy'Afurika gishize, ariko byagera kuri penalty yitwaga Basca kaza kandi akazikuramo. Icyatunguye abantu bari batima. Abo ni abazamu babiri mu makipe ahanganye mu Misiri. Ubanzamo n'uwarahere uwa penalty n'uwazamareka. Tubanza tugaruke ku muzamu wa Rayo Tamare. Bavuga yuko iriya mikino yabereye ya RNIT yari yateguye n'abavandimwe ku gikombe cyo kwizigamira. Yego. Ingoma yagiyemo akuramo penalty pe. Agaragara ko ari umuhanga wa. Abantu baba bati penalty arazizi. Kuri Kigali. Match ya Kigali. Icyatunguye abantu bavuga bati ese niki cyatumye ataramushyira kuri liste? Kwako karusho wenda yasaga n'ubizi ko agafite kurusha wa Adolf. Icyo ni kimwe mu by'abantu bavuze. Ikindi abantu bakavuga batese bwo mu kibuga imipangire imisimburize byo byagenze neza, ahari Rayon ishobora gutsindira mu kibuga tutanategereje penalty. Uyu mukino mu by'ukuri Rayon Sports isezerwa ni ikipe, navuga ngo y'amateka mato cyane, nkwibutse ko n'amakipe yo muri Libya nayo ubwayo mu makipe yo mu Barabu niyo makipe adakomeye yoroshye.
no mu bana ni ikipe y'igugu yabo eh ni nkuru ikipe y'igugu no twaretsinze ni yabato yabo muri buka yuko yakoyemo ni yabakremejo bu ni hari ikipe mu rabo wacyo ko ntibavuga ngo rakena ni za Tunisia ntibavuga izo muri Maroc zo n'urundi rwego ntumatekereza mu Misiri ho byaba ari ibindi bindi na Algeria za Algeria ni ibindi bindi tukibaza tuti niba udashobora niba udashobora mwakinye mu Rwanda nakinye mute match zombi ikipe ikipe ya Bengazi si ya Tripoli wabivuze none se urashaka gutombora ikipe yi ariko icyo mvuga ni amakosa mato wabara ku buyobozi ubuyobozi bisaba gukora barabikoze ariko sinzi twumvishe ko hari aba dukona koresha ijambo ishyamba ryavuga ko badashaka ko Jean Fidel ajya mu matsinda ariko si kinini nabamufitiye ishyari ngo bayoboye neza ngo ibi n'ibi ni bumva bavuga ibigwi ariko wageranye imiyoborere yabo ni ya Jean Fidel ugasanga biratandukanye Jean Fidel Lyon Sport ayoboye neza keretse ufite ishyari ariko imyubakire ya Lyon Sport umunsi ku wundi urabona ko ari umuntu nyamara iby'umupira ntiyarabize yoye watubwiye ati bajya bavuga ngo hari abanyamujyi ngo mu mpira ukishyari by'abanyamujyi bakora ugasanga ni iby'umwanda gusa aho ibyo bamubwira ngo abo banyamujyi ni ugutanga ruswa cyane perezida wacu yavuzeho gice umupira wacu nabajya mu bapfumu ngo nabanyamujyi ariko mu buryo busabwa kuyobora ikipe yaragerageje rwose kugeza baragerageza ikibazo rero mbishingiye kuri ibyo twumvise mbere y'uko umukino wo kwishyura uba ko hari abakinnyi bamwe bashakwa kugira ngo babategure muri ya mvugo yacu vuga ngo yo gutegura bahabwa ruswa kugira ngo bazitsindishe nibyo twahugiyeho cyane n'abantu benshi baranabyamagana cyane ariko nashubije amaso inyuma ndavuga intaho ahubwo umutoza ntiyaba yarateguwe na bene wabo b'Abarabu twe tukarangira ngarira kuri ibi bisanzwe uti guti umukino ubanza n'ubwo ikipe waba utayizi ariko ikintu uvuga ngo ngomba gutsinda kuko byamera kose bibaye byiza kuko ndi mu rugo kuba nta bafana bahari ntacyo bitwaye ariko ndagira defense ikomeye Mediane ikomeye atake niyaba idakomeye cyane ariko byibura nshaka ukuntu nabona igitego kandi nk'idefend yego twaje kubona tubona umukino ubanza abanjemo Manuel mvuye kure hari n'abagenzi banjye bambwiye ngo mvuye kure ngo ashinzwe gufata umukino wabo ngo ukomeye numero 7 ngo ntakine nyamara ejo yari yavunitse burya mvuye kure yaramuvunye muri match ibanza yaramukandagiye buriya afite n'isima yaramuvunye bikomeye ku buryo bamushyizeho n'isima reka nta kibazo kuko ibyo mvuga se ntabwo ndabibona abatoza babanga sinabona Pepu akina ibintu bitandukanye n'ibyo asanzwe akina ngo kubera ko ngo ikipe ngo ifite umukinnyi ukomeye agira uburyo uwo mukinnyi agomba kumufata mu bakinnyi bo hagati Majari wa cyangwa Rashid urafasha uzajya ufasha ganijuru gufata uyu muwinga niko na Mourinho yajyaga bikora kuri Cristiano arakomeye arusha Shirakoro ariko akabwira isi ati mu byo ukora ntuje kure cyane ya Shirakoro muwe muri hafi cyane kurabona ko gatandatu nyina kina ibumoso agi bumoso gifasha Ashirakoro kuri gatatu kimwe nuko ukina umunani nawe bambwira ati Rashid ukina ku munani ugomba gufasha Serumogo kandi wo kumukina gafata ikape uracenga isi Ashirakoro yakugezeho ubwo buryo nibwo yigenda niteze ariko akora ibintu ganijuru byita man marking kuvuga ngo umuntu ntukine ariko nawe nawe umugendane ariko nabyo biteze ikibazo ganijuru kuko yarushuga imbaraga biragaragara ko ari umukinnyi muto cyane ku kipe kuri match arimo gukina baza no kumwishyura anasimbuza mu buryo butari bwo azana ndekwe azana na master umukino ubanza mu gihe bari ku murongo bajye kujyamo babanwishyura igitego uburyo budasobanutse bantu nta kibazo kimwe ariko ntacyo ariko nsubiye inyuma gatoya ira kipe mu byo mvikanye na Lyon Sport harimo yuko match zose abafana bazazireba ira kipe irabyanga itiyange nge ntabafana ashaka niho nahereye mvuga ngo se niba bananiye kumvikana ibyo mwavuze kuki Lyon Sport yahindura umukino reyimenyere gukina saa 9 kuki takina ku manywa kw'abarabu bananirwa n'izuba ngo ya ngo urabona ngo n'abakinnyi bareba benshi barakuze ngo ntabwo bakina ngo kuzuba ngo nabo gukina mu mafungo ngo nibyo byoroha none se rero niba ifite abakinnyi babiri badashobora gukina kuzuba iri ikaba hafi ya bose batakina kuzuba kuki icyoroshye ni rero gushaka amafu cyangwa ira kipe ukwiriye kujyana saa 9 ibyo sinabitinzeho ariko Lyon Sport nabuze ni umutego bagiyemo umwarabu niwe umujyana mu mafu uramujyana ahantu heza
ariko niba ushaka kubona umwarabu atavahwari izuba rya saa 9 kuri synthetic icyo Rayon Sports ntabwo yagihinduye icyo nabwo ari ku mukino ubanza ntungurwa no kubona umutoza yicaze cyazibar umwataka Rayon Sports ngenderwaho wa mbere none se ese no ntandari muri amukisha muri championnat niba umwemere mukinisha muri championnat tubibone wakinye na gasogi nta urimo ukina na gorina ntawe ukina namagaju ese no utamuha umwanya ataboneka mu banyamahanga batandatu ko niba umwemera mushakira umwanya mu banyamahanga batandatu none igihe cyo kugera mu matsinda nibwo ese narushije Charles Bar cyane kibashijeho kubera ko n'umukino ubanza ngo kipe ntabwo yarayize reka dutegereze retour ntungurwe jo rero kubona Charles Bar atari none natangiye kubona ko ibintu bikomeye Riste Rayon Sports none Charles Bar ntarimo yashizemo ese no umukinnyi w'umugadamu yazanye nawe abanjemo nari mfite amatsiko ariko numvaga ko umugadamu adashobora kubanza mu rwego rwo gushaka ibitego ni byiza ko ahubwo uretse n'umukino w'ejo nabonye ko na championnat bishoboka kubera ko Rayon Sports nasanze ari abanyamahanga batanu ifite ese no nta kibazo cy'umubare w'abanyamahanga ashobora gukina kuriya ku 9-10 nari mu Charles Bar karindwi ogera none niba yamwicaje ngo yamwicaje kubera mugadamu nta kibazo niba mugadamu yaje none se hagati ya Yesenu na Charles Bar ninde ukwiriye kubanza mu Charles Bar niba mugadamu amushaka nk'umuwinga ntacyo bitwaye ubwo rero Yesenu yagomba kwicara ejo amakuru namenye nuko yagiye kunyamara ku buyobozi bwagiye muri vestiaire kwihutiramo Charles Bar ubwo nshaka kwereka iki umutoza ushaka gutsinda arakuramo umwataka arashyira ku ruhande umwataka ukwiriye kumufasha kujya mu matsinda nubwo ngo simbizi kurimo kunyumva n'abakora iki kiganiro hari ukuntu umutoza ashobora kugutegura sinzi uko nabyita ariko ubonetse wese atabibona keretse umunyabwenge kuko uyu mupira ubamo ibintu byinshi iyo wumva ngo banyura ku bakinnyi n'abatoza kumanyuraho birashoboka nibyo nabyibashe uyu mutoza igihe amaze Bengazi Rayon Sports ntikini mu rurimi rwabo rw'abarabu ntibaba hari ibyo bavuganye ko ntibyumvikana ukuntu wicaza umwataka wawe ngenderwaho uzana umusimbura niyo mpamvu mvuze nsubiye inyuma ngo niba umutoza yemera Esenu Charles Bar ntabwo yari gukina shampiyona Esenu bakaba yabanzamo ariko kuba habanzamo Charles Bar kandi rwakoresha imyitozo ni uko abizi ko baramurusha Bar ntiyavunitse kubera Charles Bar uyu munsi ari umusimbura kuri Esenu n'amaca z'agapingane za APR rwose yitsindana none yatakishaga Bar icyo bisobanuye ni ukuvuga ngo nta gitego uri bubone kubera ko umwata kuri imbere ntashoboye urumva mu rwego rwo gufasha iriya kipe icyo ni icya mbere sinzi n'ibyo saa 12 birashoboka ko n'umutoza wenda yaba yaravuze ati oya duzakine saa 12 niwe ariko afashe icyemezo cya saa 12 ibyo ndabizi ubwo urumva arimo kujyana mu byorohereza Libya ndashaka kwereka Rayon Sports ikeneye ibyatuma itsinda Libya ariko mu byorohereza Libya umutoza nawe afite mu ruhare abarabu bene wabo gukina ku zuba ntibishoboka ariko barashaka saa 12 umwataka ukomeye ugoranye ntacyo bitwaye niba ashaka Yesenu icaza mu gadamu kuri macho kwishyura ariko ugira imbaraga mu gusatira Charles Bar yagiyemo bigoranye kandi nabwo ajyamo havamo Yesenu twese twabona ko mugadamu yibuze uko namubonye ejo gese nkenera kureba umukinnyi inshuro nyinshi uko namubonye ejo so rwego rwa Rayon Sports nta mbaraga afite z'umubiri umupira arawutakaza cyane mbega si wa muwinga uvuga ngo ushobora kugira umubiri muto nawe ugere ntabwo afite umubiri munini ariko ni umuwinga ugoranye yego ukina ajya muri box ugoranye ntabwo ariko mugadamu ameze ejo mugadamu twabona ko ari ugiye kuvamo nageze ambwira n'abantu ndavuga nti birashoboka ko mugadamu ari umuhanga wa penaliti kuko turabona coach atamusimbuza kandi bona yuko nta kintu kinini yakoze ndashaka kwereka ko coach wawe yafashaga ibifashe ira kipe ya Libya wenda niyo yaba yarabikoze match irabaye ntacyo niba atanayifashaga yego ntari ku rwego rwa Libya akaba ibintu ni bibiri birashoboka ashobora amarushanwa Rayon Sports yarimo noho ya confederation ubwo ntabwo ari ku rwego rwa rwose kazo nge nabibona muri urwo rwego cyane utsinda Kiyovu ariko ntabwo ari ku rwego nge nabibona muri urwo rwego cyane wenda kurenza kuvuga ngo nawe ntiyifuzaga kugera mu matsinda cyangwa se wenda afasha gira ya kipe ariko byamayeri byo gupanga by'ubuhanga akaba ibyo byamugoye kurenza kuvuga wenda ngo hari ndashaka kwereka ingingo ku yindi yego match coming iriya uteganya ibintu bibiri yego biramutse ko tutagiye tudatsinze mu minota 90 kuri ibyo wambwiraga uyu mugande umuzamu Simon Tamare yanyeretse ko azi gukura amapenaliti kuri match ya AS Kigali ari mu badufashije gutwara igikombe niwe ukwiriye kuba umuzamu wa kabiri ntabwo ari boneri yego
niba atari bubanzemo nta kibazo ariko arabuwa kabiri nitusatira penalty niwe uri bugemo cyane icyo aracyanze bivuze ngo ikipe yafite amahirwe ndacagugena ngwereka avantage y'ikipe ya Bengazi kwatakwa ntiyatakwa cyane ko Chazubare ntahari urumva icyo umutoza yakibafashije niba ajya muri penalty namuzamu fata penalty ntiyanamuzanye n'ubwo yari ari muri 18 muzamu kuva umutoza yaza makuru mfite yashwanye cyane na master avuga ko ni mekanike na mpiras kuva yaza ariko ajya gusimbuza izi match ebyiri zose master akajya mu kibuga no muri penalty yamuhaye kujya ku ya kabiri mvuye kure kuva muri KMC kubanzamo ubu senkubeshye kubanzamo ubu mvuye kure biragoye nta mwanya yabona ko Rashid arakina neza ku munani aruna nubwo ejo natakinye nkuko bisanzwe ariko umwanya nuwe na ruvumbi imbere yawe ariko kuri penalty mvuye kure agomba kujyamo ko ndabizi muri KMC arazitsinda cyakora senkubeshye ndatungurwa natunguye n'iki kintu sinzi ubuhanga bwa Master bwari bwo aka mwereke rero rwa narasoza narasoza Master aje tunguranya gusimbura bwa kabiri na match ya mbere yagiye madakenewe ejo agiye madakenewe noneho umutoza ahite amushyira mu batera penalty urumva icya kabiri batarate noneho sindagera abazi gutera penalty ugera ntandwa ari muri batanu ni barabibonye kese ni bari beshi erega rewe yageze kuri enye rewe te penalty none hari asigaye ruvumbu hari asigaye umwe hagati ya ojana na ruvumbu umwe ntiyari gutera nicyo bivuze ariko master ngo yateye ya kabiri ya kabiri nda ntabwo naranyuzwe nani nicyo kintu nashaka kukubwira rero urabona ko abatera penalty ubundi ni bande Rashid nibyo yari itsinze kuri apel ariko se nuko ire kubanza kandi ufite ogera na ruvumbu ari bo bahanga kurusha gutera penalty twari twiteze ko umuhanga cyane urusha abandi n'ubanza niwe utinyura abandi ni nayo mpamvu muri AS Kigali habanzaga haruna hagaheruka bishira yego bura nabahanga niyo bishira niyo yatera penalty ahumirije yajyamo umuhanga umwe arabanza undi agasoza nubwo ngo ruvumbu niyo ugomba kubanza agatinyura agasoza noneho barashidi bakazamo hagati cyangwa se ojera kanabanza ruvumba gasoza ubwo rero niba uziko nkubaje ntabwo nanzi ko Nsabimana Aimable azi gutera penalty cyane yateye penalty y'ubuhanga pe cyane cyane bivuze ngo byibura cyangwa se Aimable abadafansebure ntabwo babagira Aimable nabanziriza abandi ariko nta mu media ati rubanziriza abandi biragokeretsa aba ruvumbu nyine bakuze yego aba barashidi batera penalty zo hagati ni wa gatatu ashobora kuba gatatu cyangwa wa kabiri cyangwa wa kane bazamo hagati bariya utizeye cyane habanza umuhanga n'umukurikira w'umuhanga iyo hagiyemo ebyiri zikurikira Rashid wa gatatu atsinda byoroshye ko Garidi ubwe nawe aba yataye icyerekezo yaguye iburyo baramutsinda aguye ibumoso baramutsinda uwa gatatu araza akayitsinda byoroshye ariko se ubona ashaka kwereka uburyo umutoza agiye yorohereza ikipe ya Libya no gutera cya mbere nta mutoza nta muzamu yazigamye wakura ama penalty noneho no gutera penalty arabigoreka abanza Rashid udakwiriye kubanza anamushyiraho na master urarisika yuko ushobora gutakaza zombi niko byagenze Rashid arayirase kuko urumva ntanabimenyereye ibyo ngibyo muri AS Kigali ntashobora kubanza agomba kuzamo hagati ni hari n'ubanza haza undi niba mara kugira icyizere niba nabura ngo umuntu nka urugero hari mbere ngiye numvaga yagombaga kuba ruvumbu none akurikirwa nande na Nsabimana ko yatweretse uwa gatatu ushatsi wa Rashid uwa kane bare wa gatanu ojera kaza gusoza mu gihe mwaba mubonye uburyo bwo gusoza ubwo master umwanya arabona yo gukura kandi ubwo ndavuga ibyo Rashid narebye nabire kuyibura nayo ntiye kubamo mvuye kure niwe ugomba kuza mu mwanya master ushobora kuba yasimbura mu gusimbura nyine masterza ariho hantu niba ari kuzamo mvuye kure niwe ateragiza KMC ndabizi n'umuhanga ubwo urumva abo bantu batanu ruvumbu yabanje Nsabimana wa kabiri Chazubare wa gatatu Manu wa kane wa gatanu wagera wapfa kuzibura izo penalty no mu kuzitera nabwo arabivanga umutoza niyo mpamvu ngwira ngo simbona ko ari impanuka yamubaye gutera penalty eshanu ubanje Kalisa Rashid bigiye kuba bibi kurushaho akurikiwe na master kurate ebyiri ikipe yitigwa hasi nubwo Nsabimana atsinze ya gatatu na Chazubare agatsinda atsinze ya mbere bare nawe agatsinda ebyiri ariko ntihahandi ikipe yarase ebyiri ibyo rero ni bimwe mu bintu byanteye ubwoba kuri uyu mutoza kuvuga ngo mu byo Rayon Sports yakoze byose ese uyu mutoza yashaka ko Rayon Sports ijya mu matsinda niyo mpamvu nagiye nkwereka izo ngingo zose zanyeretse ko harimo ikibazo gikomeye cyuko sindi buvuga ngo niyo waba uri umuswa mu gutoza
hari ibintu utakinisha ntago wabura guteganya umubazamu wawe batatu urushundi penalty wote muri 90 si umuhanga ariko muri penalty hariyo yakuramo niwe ugomba kuba umusimbura mukuzitera batano ubuse ntiturabatoza ariko ntitubonye batano batera penalty muri reyo bizewe ko ndahamya ko mvuye kure kuri penalty yarusha rashite ya murusha mvuye kure kuri penalty n'umukino ugomba kuba muri batano ariko yanze kumusimbuza kuko ikintu cya master nange natunguye ubwo twagiye kuri penalty mu mikinire rero isanzwe yego ya Lyon Sport yataka igitutu soko byari bimeze yari umwe rumwe yari umwe rumwe kandi biruka yego basatira cyane basatira kandi ukabona ko umutoza ntacyo bimubwiye umupira barutakaza hagati mbega urabona urashaka umutoze ijambo rye arimo arakora ikingo ibintu byiza arimo gukora ikingo kugira ngo Rayon Sport imone igitego kuri gikeneye kada mugadamu yarashe ntavamo ruvumbu kubera ko utera penalty wenda birashoboka ko atari kuvamo narashidi ko yaramwizeye ariko mugadamu n'igihe gituma atavamo mugadamu ayatunguye abantu gukina iminota 90 kuko numwe mu bakinnyi bagize match mbi kubera ko ngwaro yamwizaniye ari umukinnyi we yizaniye n'umukinnyi ukwire ko Yosefu niba atameze neza byashobokaga yuko muhayo mahirwe nawe yari kuko mugadamu arimo gukina nabi hari n'abavugaga none ha mahirwe Yosefu nawe turebe hari n'avuga bati ikibazo yageranye na n'uri ya mwana Haji kimari byumweru bibiri kuburyo atamukorera kitarangira ako kantu nako uranya bukije kuko ni muri zangingo kuri match ya muri zangingo zifasha ikipe ya Bengals nahaje arimo kuko mugadamu yaravunitse mu kintu ubanza na Sefu aravunika ariko yiri muzima ariko haji muzima aranga uwo mwanya arawiki haze muri 18 ira kipe itaza kuba menace kuko impamvu Haji tumutindaho niyi twese twibuke Haji ko ari umukinnyi utari ufite ikibazo cyo kuvuga ngo ese arizewe fitness ese koko ijana ku ijana yatanga kuko aba bakoze imyitozo cy'umweru kimwe mugadamu match ya mbere ntiyarahari kubera ikibazo cy'imvune na Yusefu bivuga ngo bakoze icyumweru kimwe muri match yo kwishyura mu gihe Haji yari muzima match ibanza avuga ko ngo yagiye mu bihano ngo hari ibintu ngo mu myitozo ngo atumvikanyeho na mitima ngo birakaza umutoza aramuhana nshobora kubyumva kuri match imwe ariko se n'icyumweru gikurikiyeho kufite babiri batari bamera neza kubera ko batakinnye match ibanza niba kwizerwa kuki utamutekereje impamvu yo kumutekereza aranoroshye waramugerageje kuri match ya APR agira uruhare mu bitego bibiri we na Ogera asimbuye twese tuzi ubushobozi bwe ese ntumuteganya ngo uvuge ati uyu mukinnyi ni umukinnyi wagaragaye kuri match ya derby agira ibyo amfasha bifatika reka muzane aho kugira ngo nzane abakinnyi babiri kuko na Yosefu yari ari kuri bench bwombi nzi yuko bagikora imyitozo icyumweru kimwe urashobora kuvuga ngo nzanye umwe wenda ashobora no kuba ati mugadamu arasa n'uwagerageje kumera neza mubanjemo ariko kandi uyu araza gusimbura kuko niwe umeze neza kurusha Yosefu wenda niyo mpamvu ataha Yosefu umwanya tunagaruka kuri Yosefu ni umuntu atigeze yishimira kuva yaza ubundi uriya mutoza wa Rayon ngo aravuga ngo abatoza muri Tunisia ni abatakitisiye cyangwa se ni abanyamayeri y'umukino cyane noneho ngo abanyamaroke ko ba Yosefu ngo bo ngo ni abatekinisiye urabona kuri Yosefu acenga agira ate akora utuntu mbese bamureka akaba furi yakisanzura buranga abanyatunisiya ntibabikunda ahubwo bakunda umukinnyi ngo ujye mu by'umutoza yamubwiye bimwe bita tactique ukora ibi mbese ugenda gushaka muri ibi cyane kurenza wowe ubuhanga wifitemo biratwita ngo creativité ubunifu ndabyumva ariko burya gihe bya Yosefu simitinda kuko atananaza gena yivuze mbere niyo umutoza yagenda akazundi ndabigutegurisha Yosefu ni umukinnyi usanzwe ntavuga rero niba abakinnyi bacu nahoze nkubwira ngo ni umukinnyi ukuri muri academy ya APR arakura arazamurwa ajya mu kipe nkora abo banshuti ntabwo batanga igisubizo nta kipe ikomeye igeza kinamo mbere yo kuza muri Lyon Sport Yosefu wafata umupira ntamenye ngo ukoreshe tenye umuwingo ukina match enye ukabura ikintu yakoze ushobora kubona bamuteze ngo penalty ushobora kubona yahaye Charles Bare pass ya nyuma ibyo nabivuze mbere kuko aza mbere Roma yajyaga musimbura karakara ko nta kintu yakoze abantu babikurikira bo bakajya gusa Yosefu yatanze pasi batsinda APR akaba ari byo bintu baguma Yosefu aracenga ariko se aracenga nde wacenze Gorilla
ucenga magaju ariko suwa cenga pe agana hese buko uza nabwo ayo macenga yawe aragana hehe niyo mpamvu kuri icyo gicyo umutoza muvugira kujyanye na Yusefu ndamuzi nabivuza taraza ndawe ni Yusefu nzi ku muvudu yewe none none cyo tujyongereho ni rayo ifite abakinyi benshi bakomeye umusimbura ukina nabi undi araba yaje ariko aho niba utandukanye na indi yabaonana yabasanogo yabadinje kibandi yarifite abakinyi benshi babaswa badashobora gukina bamwe bamekanike ndakumva ariko iyi rayifite abakinnyi benshi babahanga Yusefu gukora ikosa gato urisanga hanze none se ubutaha ujye mu bafana hejuru kwazi ko ntacyo yamubyaza akaba bizi neza yuko hari umukinnyi ahubwo kibazo naho kiri byaza wanamufashe kuri match ya APR set wigaragaje kuri Super League akaba kuri Super Cup akaba bizi neza yuko yego umukinnyi nka Yusefu atameze neza kuko yarakize imvune na match yo muri Libya murabizi yuko yari kuberayo ntiyagiye nibanza nyuma nabwo ntiyayikina kucyubaza nabombi kuri bande tushu bizi neza ko hari numuteme ugize kubatangemera uwo ngubwe yaragutengushye yego urabizi neza ko yaraforosheje uzwe bimwibwiriye mu nzove ngo ramubwira ngo ibi bintu ukina ntabwo turi muri futsal twadukino two mutubuga duto aramubwira ati ukwiye kumukinyi umenya yo gukina umupira uno unyine wo mu kibuga cy'usanzwe mu kibuga cy'usanzwe abasore rero bajya bavuga ngo ni umupira wa kuripwa umupira w'umwuga warezirita wowe ugomba kugira tukajya mu matsinda yese ibintu byo kwishimisha ngo naje gucenga abantu urumva ari ibintu twakinaga muri pibe abafana ngo baramukunda ngo acenga cyane ugacenga abantu bimwe byo muri recreation bimwe byo gukina by'abana byo cyane abana bose bakunda gucenga bese bari umuhanga avuga ati reka mbacenge abantu bakanabikunda bavuga bati mwatsindwa mwatsindwa ariko yabacenga ni nama abafana ba Rayon Sports benshi cyangwa se mu Rwanda harugwe ngo nyina batarageraho barahubira ngo Yusefu ngo numuhanga yego ariko ntiyagusobanura numuhanga gute ibitego bingahe imipira ingahe yavuye mu bitego assist ya nyuma yego ariko ngo Yusefu ngo numuhanga gukiza cyangwa nashimisha abafana nabanyamakuru tukabivuga rero none se niba ngo Yusefu ngo numuntu ushimisha abafana iyo bakubwiye ngo Chama numuhanga imibare irivugira Chama afite assists sezo yose niyo wa mbere yishize afite 14 Chama afite ibitego 8 urugero Chama yakoreho amakosa ya penalty. Aye. Nicyo kigaragaza ko umuntu ari umuhanga. Ariko ibyo kuba gusangura cenga. Umutoza ari kugituta uko natakaza match baramwirukana. Ngo Yusefu ngo yace. Yaracenze kuri gasoje. Maggofara w'umwaka. Ndiyongera gucenga Maggofara w'umwaka. Ageza hari bura baranamusimbura. Kwatsuka ngo Yusefu we yari gupfa kujyamo. Ndaka bari ko mvuga. Aho kugira ngo mugadama agomemo. Yari gupfa gufata Yusefu ati jyamo. Nawe turebe. Kubera ariko cyo twikwibaza cyo waruvuze. Kubera iki hajya atari no mubasimbura? Ubizi neza ko uwo mukinyi atameze. No mubasimbura, ushaka kutamusimbuza. Ariko wamuteguye kuri mana. Singa rero nshaka kukubwira abantu ngo ya mutoza. Bavuga ko ni umutoza ugira igitsure ni byiza. Ariko burya hari igitsure ugira bikarenga bigafatwa nko gufunga umutwe. Nika abafana nabo bibumvanye. Bavuga bati rwose ibi bintu twarabikurikiranye turabireba ntabwo basa naho nyine bari babyishimiye ngira ngo niwanye kuri radio na TV 10 wagiye ubona nabandi bafana bakomeje kugenda babivuga ku bintu bapostinze ku mbuga nkoranyambaga kuko ikintu nk'iki kazungu impamvu niyo hari akantu mutumvikanyeho wahamagara umukinnyi uzwe ari cyo yagufasha mu kaganda rero umutoza n'umubyeyi ibintu ukazanabizana nyuma kuko baraba umutoza ngo ni nk'umubyeyi twavugaga iki kintu uriya umutoza kuri haji ni nk'umubyeyi we aje ni uruhinja ni nk'umubyeyi we baraba rero ngo gutoza birenga kuba umutoza usanzwe ukaba umubyeyi twibaza kintu kintu kubera icyemezo cyo kurakara n'ubwenda niyo ajyamo wenda bagatsindwa nabyo birashoboka simbi hakane sina match ya mbere yabitsinzwe haje yakinye ariko byibura iyo ugiye gukina match nk'ikomeye y'amateka navuga ngo baravuga ngo ufata ibintu ari nabyo akazunga avugaga abigushyira mu mwanya mwiza wo gutsina umukino byose byiza nta nakamusize abongereza baravuga ngo you cross each and every details naho ngo detail yose akantu nakitwa gatoya gapfa kuma gusaka gushyira muri avantage ukitaho ikipe igiye gukorera miliyoni 500 z'amadolari 107 ni nka 500 mbibaze vuba vuba ibihumbi 400 ni miliyoni 500 z'amanyarwanda sibyo ariko match eshatu Rayon Sports ari kuzakira yego ni zi miliyoni 200 nge nari impereye kuri miliyoni 500 kubera ko match ya Bengazi ngejo
amakuru numvise ndi kukibuga nuko yinjije miliyoni 70 nahise nze kuba rero gatatu match eshatu z'amatsi uravuga ati ziri muri zo Lyon Sport ari kwakira 200 bari kwakira zo kwakira mu makipe kongeraho ziri 500 700 naburya niho aba scout bamanuka bakareba bakinyi beza aha bati nta kipe yageze mu matsinda idakomeye ubwo ko nakibagiye rero kugurisha abakinyi nubushize regijayo nibwo yagurishije abakinyi batandukanye babatubyaye bazakansase nabandi twibaza iki kintu ni kintu kiri hejuru y'amafaranga miliyari y'amanyarwanda hejuru ya miliyoni y'idolari ayo ni amafaranga Rayon Sports yabonye iyakoresha muri budget y'umwaka kandi ikakoresha neza akayigira umumaro cyane uzi uburemere gifite akantu ngo umukinnyi ngo arakantu utumvikanye icyumweru bibiri uburyo Rayon Sports akinye ejo umukino wo kwishyura ntabwo nabikunze ku mutoza ntabwo amasogo na 45 cyari cyageze mu gitego kigizwe mu ruhare namwe mu bakinyi ko nkaganishura imikino yombi yamugize umukinyi cyane utari ku rwego rwa Rayon Sports niyo mpamvu nakubwiye ngo ku ruhande rwe niyo mpamvu nakubwiye ngo iyi mikino hari ibyo tubaza abatoza ariko hari n'ibyo isi itweretse apere gutsindwa bitandatu byaratse urwego rw'abakinyi rwose bitanyuze ku ruhande kanaka urwego rw'abanshuti rw'abaruboneka b'abanyarwanda ubwo niwe nshaka kuvuga twararubonye abanyamahanga ba n'abanyamahanga nabo twararubonye ba shibobo ba koko ba Rwanda abantu barabati Tadeo Rwanda bati muzamusaba imbabazi ngo ni umukinnyi ukomeye ariko yari kipe imipira ngai kuri masa igitego cya mbere ariwe bagitsindanye umukinnyi yaza mu mpira ananirwa no kumusunika ngo ibe kufura ubyitegereze ureba amashusho yarahagaranye na Tadeo Rwanda Rwanda yagomba ababyibura kumusunika kuko ntabwo ari penalty yari hanze ya box yego bagatera kufura hera kugira ngo gitsinde biragoye ariko yamutsina igitego no kwiruka gahoro ngo umukaseri ntavahware shibabu nawe yari uyu w'inyarugenge urenga buri minota 3 abantu bababona ari umupira kuberako ari abamukuruka cyane bararuka cyane bari abarabu uwacu warenze umukinyi yaguye inshuro bagera ku izamu niba gutsinda ibitego bitandatu mu minota 90 ubundi uyigabanyije buri minota 15 watsinzwe igitego biroroshye kuri 90 cyangwa 70 ndo 70 oya ndavuze nti dufate minota 90 y'umukino isanzwe hanyuma tubari ibitego bitandatu byagiye mu izamu dufate ibitego bitandatu dufate ya minota 90 tugabanye gatandatu bivuga ngo buri minota 15 urya igitego ugomba gutsinda igitego igitego 15 igitego 32 45 bitatu indi 45 bitatu bitandatu nakoze icyo bita average nyine kujyamo hagati iminota 15 niba utsindwa igitego iyo kipe nta bushobozi namba ifite bwo kugira ikintu itanga muri icyo kibuga kubera ibintu ndi bugarukeho bibiri icya mbere niba ari kudefanda abakinnyi babishoboye niba bazi kudefanda urakoze cyane bavugaga bati mu minota 20 idukubise bibiri nimureke twugarire n'ubundi twasezerewe kugukubita gute kandi baratangiye badefanda tubibona yego nibyo mvuga nyine ahubwo nuko badefanda barasebe ibiryo abazwe nabyo ntibifite ibyo byobazaga ko badefanze kandi ikipe ikabimo imirabyo narabyo ubona ko bagiye gukora ikibazo cy'igihe kuko bateye umupira w'umbore nga ukuramo binjeme haruwo yakuje minda uri mwiza mu rwose agira none kibaza ku kipe yose iri imbere y'izamu kandi imipira ikaba irimo kugera mu rushundura hafi y'urushundura mbere ko batsinda ibitego abantu 10 bibereye mu kibuga bose cy'ikipe imwe ubwo rero nicyo ushaka kuvuga imbaraga igihaha iki naho ubipimira ku bakinnyi kibazo usa niyo mpamvu navuze ni froje afite uruhande rwe ariko n'uruki n'urwo abakinnyi ntibabyibagira kuri Rayon Sports rero igitego kijyemo cya mbere umupira uvuye kwa Ganijuru kuri gatatu mbere ko bahindura imbere y'izamu ariko se bahindura imbere y'izamu rwatubyaye ubwo yakinaga nk'udahari ejo yakoze amakosa menshi yashobora gutsindisha Rayon Sports hari n'umupira agize amahirwe awukuramo ariko yamaze guha umwanya umwataka ku mujya imbere kugwa amahirwe awukoze y'ikirenge uwa koroneri ejo imikino rwatubyaye iri hasi cyane kubona kapiteni ukina nawe kuko ni cyo cyambere umupira nubwo twaganijuru na Karisa umukinnyi abaciye hari babiri akawuhindura ariko waje muri box yabahagaze neza wari umupira wo gukuraho rwose akoze rimwe rwose kwa kuno umupira uza gutya ugatambika ikirenge ukakubita rimwe uzamuka usubiza imbere kure cyane ariko rwego rwase nawe aryama hasi umupira bari ndawo mushyirana mu izamu nawe umwataka mu batsindanye igitego match ibanza ntabwo ari umuntu yari yibeshyaho ni nawe wagarutse mutsindana ikindi mu masegonda 45 rwatubyaye Ganijuru ikibazo cyo kutagira umuzamu ufatika wagihereyeho tutangiye tuganire kuri aba bakinnyi cyane ni bakinnyi bari kuri abazamu batatu Rayon Sports ikeneye umuzamu muri fazere tawe distingue ufatika ivuye mu matsinda turabyemera ariko ni shampiyona uyu mutoza ubwo nawe
utamurengeje ingohi kugeza ubu yamaze gutakaza amanota ane ku makipe abiri mato mugiye mu matsinda ariko wowe wamutoza we uzasubiza Rayon Sports mu matsinda mbere unganyije na Gorilla mbere yo kuyakina nibyo unganyije na Gorilla abantu bati ibyo bibaho ariko namagaje uyishuye akurusha yiruka amagaje yarase bitego bitanu byabazwe byabazwe yego nubwo iyo championnat yabidakomeye ariko se imikino ibiri ku makipe abiri mato utakaje amanota ane wowe umutoza ni uzatuma Rayon yongera gusohoka urana twa gutekereza ngo Rayon Sports naho ubutaha ngo dukunda kuvuga ese aho hantu ubutaha aho wita ubutaha Rayon ifite ubushobozi watwara igikombe cya championnat cyane ko niyo busohotse muri confederation ukwiriye gushaka Champions League cyane cyane ariko uwagutsinze naho yagiye wa muntu w'imusanze niko yaririmbye utwaye ibikombe bine naho arashaka cya gatanu ese uwo mutoza utsinda apera agatsinda Kiyovu azirusha tsinda apera bitatu atsinda Kiyovu bitatu mu gikombe cyo kwizigamira ko adashobora amagaju ko adashobora gurira uwo mutoza za gukombe cya champion niba utangiye gutakaza amanota kuri izi kipe kandi uri Kigali none utangiye kujya mu ntara kuko byabaye mu gihe gito kuko abantu baravuga ngo nta kipe itanganya na kipe itakaza ariko uburyo umutoza umurebera kuri reaction yego nganyije ubukinnyi umukino mutoya ariko ukurikiyeho mutoya kuko unganyije kabiri bengazira gusezerera ikipe isanzwe ubwo totwa tubere ku bakinnyi Rayon Sports igomba kubona umuzamu muri fase retour kubyamira kose ukomeye urusha abo bose bahari Rayon Sports ikene tuvuye kukeneye mu defenseur se cyangwa no rwatubiye kwishyara Mabra agatangira kubanza na mitima kuko mitima wawe rwose ahari hose ntakorwaho mitima nemwe kuko kuri rwatubiye twabunyejo bya bibindi ariko mitima ni umukini niba udahozaho rwatubiye twabunye kina ariko wenda bishobora guterwa nabo irahanganye nabo nenge ngo twabunye rwatubiye kina neza Super League Super Cup kina neza finali y'ikombe cy'amahoro uriya mwataka imyaka 34 se ugira ngo ni umwataka usanzwe ni umwataka mukuru ntabwo uriya mwataka watsinzira ari umukinnyi muto yavuga ngo ukiri muto mu myaka ni mukuru 34 niwe mukuru uri muri ya ekipe niba rero 34 akunanira ubwo kuri rwatubiye twabonyejo akeneye impinduka cyane umuzamu we ntibari bone umuzamu wundi uyu munsi biragoye ariko ntabwo twagenda tutavuze nibyo aba bazamu ba Dolphin batoya mu myaka n'indeshyo ye ariko uburyo Adolf yatsinzwe penalty ejo no kwa niyo bateri 10 zajyamo kubera ikibazo cy'indeshyo ye niyo experience tuvuga kuko niyo mpamvu iburaya abatutanze iby'umupira yego fiacre ashobora gukuramo penalty bitewe n'indeshyo ye nayo ubwayo warabonye n'abazamu b'iburaya hari gihagwa ibirenge bigakuramo penalty cyane kubera indeshyo ye uyu muzamu w'Ubutaliyani Donnarumma yabaha igikombe cya Euro kubera indeshyo ye penalty zagerwaho uko zije bakavuga ati ruriya rwego ni ngombwa arazikuramo kubera indeshyo ye uyu munsi rero byo navuze nibyo tuvuga ngo ni ugupfa uyu munsi Boneri ejo Adolphe sinzi tamare ni ugupfundika mpfundikanya kugeza faze rero ntawizewe bagasha ku muzamu ntawizewe rwatubyaye kuri benshi turabibona ko Sayimana n'ibyanga bakire ngenda himana bamgarura inyuma ganijuru bugingo arakemura ikibazo ko ganijuru we nibyo bituvuga ngo ya migurire iki ni igipimo y'imikino mpuzamahanga yatweretse Rayon Sports na Paris kwara abamenye rwose urwego rwabo ni urwi championnat nyine kamba ariko nta ganijuru si urwego rwa Rayon Sports muri championnat zabona yirukanka ganijuru ariko yatweretse ikibazo ni kimwe bugingo arafata umwanya kuri gatatu tumuzi neza gusatira ariko yewe nemera usatira kurusha no defend cyane kuko Liverpool barabizi ko Anodi atadefend ariko Liverpool gutsinda 5-3 ntacyo bitwaye nunyira kuri Anodi ugatsinda ariko Anodi agatanga assist ebyiri Liverpool atsinda 5-3 ese yo sicyo yahitamo cyane itsinda 4-2 kubera ko bugingo akunda gukora monte cyane kurusha kutunga ganijuru kudefana ntabishoboye no kudefana no kwataka ntabishoboye ni ikibazo ni zero naba nabugingo rero we kudefanda ntafite imbaraga ariko kwataka agerayo aricyo yagerageza buri kanya ashobora gutanga umupira kwa Charles Barry toko kugeza ubu ngubu niko kintu mbona gishoboka Charles Barry kuguma ibumoso 11 bo nibo nabyibuka amaze gusimbura hari umupira atanze imbere y'izamu buri umuntu ku muso ye hano ruvumo na yari yakasabura umuntu watsinda kuko mu buryo bukereye Rayon Sports yabonye bwavamo igitego ariko ku mukino twabonye ejo tunama kuri Rayon Sports keneye impinduka eshatu kuri ibyo yaruvuze muzamu ntari bone ku uyu munsi ubwo no guhanyanyaza kugeza igihe muri fase retour
habonekira undi habonekira undi muzamukomeye kuri kwa rwatubyaye nubundi nta mukino urubone waguruye umunsi hakeneye yuko Aimable abanzamo no kwaganisha urubugingo akabanzamo nicyo gihe ndiye nemera bugingo kuna satira na sera umugo wishyira imibare cyane ku defend ahubwo shyira imibare gushaka ibitego bura Klopp nicyo mwemerera ntabwo imibare ya Liverpool yo ku defend oya imibare ya Liverpool aba yataka na Manchester ntabwo imibare yo ku defend kuryama inyuma no kwataka tugende kuko chipu kuyataka cyane ndagira ugira ubwoba bisubira inyuma niba sera umugo agenda bugingo akagenda ruvumbu urashida muri inyuma ugaho ufite eseno ku 911 Charles Barre Karindwi Ogera byanga bikunda ikipe izahagarika ubakinyi bose bazira cyarimwe biragoye cyane byanga bikunda nayo izagira ubwo bisubira inyuma cyane nisubira inyuma rero bitumere Rayon Sports kina nta gitutu ariko cyo mbona nagiye kubwanje Frojen wasezerwa muri APR kwishyana nayo bakavuga ati amezi warusigaje turaguhaya nuwa Rayon Sports ni rayo irasaba kwishyana nawe kuko nkubwo ibintu bibiri ayikuyemo mujye mu matsinda kuri championnat nta kizere abantu bareka kwibeshya ngo urabona ngo haracyari kare se apeli ahugutse ivuye muri champions league nubwo nayo ivuyemo nabi nyine ariko igiye guhugukira muri champion imenyereye gutwara none urumva mutoza niba atakaza amanota kuri izi kipe ntoya apeli surumva izakomeza gutsindwa utakaza abiri itsinda igenda utakaza utsindwa iyo igenda nuko igikombe gitakara kandi hakiri kare none se ubu tuvuge ngo polisi yaracyari kare oya kandi ifitane kuri 12 oya wavuga ngo haracyari kare nuko ngo igikombe iyo kivuye hakiri kare uretse ibitangaza byabaho amanota ane kuri 12 ubwo rero ekipe ya Rayon Sports uko mbibona mu maguru mashya nubwo bigoye kuko bigoye mu buryo bubiri kubona abatoza bakomeye ni ikibazo kimwe ko abahari benshi nabo ari abatoza benshi ubona ko ari kantanyuze nk'umutoza wa APR ubona ko ni umutoza wenda ugeze kugira ibihe byiza ariko abatoza bageze mu myaka 60 abenshi baba bakarahanyuze kuko hari n'usanga erekana na shampiyona iyo umutuma atarayitwara wenda yaba ari n'umuhanga ariko ukabona haragoranye kumva guhindura ibintu kuko hari nk'ikintu abantu bibaza Gilbert na match ejo bundi niyo watumye abona penalty fata umupira aracenga arinjira hindura umupira ariko nta mwemera match ishize yaramusimbuje amwereka ko hari ibyo ashobora kumufasha iminota 15 ya nyuma niwe ubona gasa n'uzuzemo gato ekipe yego no kuri gatika araje ahindura ibintu ariko buryo ukibaza kucyarindira gufata ruboneka akamuhengeka ku ruhande kandi harushobora kino mwanya agacisha ramazani hagati kukiruboneka ataza ngakino umunani ko ari basanzwe akinaho ndavuga Tadeo Lwanga gatandatu ruboneka umunani wo Shaibubu 10 hanyuma niba bakamukunda amukira ku ruhande rumwe amwemera cyane ko nawe wenda yari arimo gukina neza mu gihe gishize urundi ruhande rero barafinda kuki barafinda tabona iyo minota yo gutangira umukino niba koko abibona yuko wongereho ngo niba ari umukino ubanza mu kipe nasionale nacyo cyongereho nacyo mu kipe y'igihugu abanza abo bose barashobora kuvuga bati uyu mutoza wenda hari ubuhanga afite budasanzwe ariko se abatoza babanje muri APR nyuma y'igenda ryarage yaba Adili na Ben Musa bose bamuhaye umwanya muri ekipe nasionale abarabigize bano bose babawinga bo yaba ari aba muri APR n'abandi barabizi ko barafinda agomba kuba afite umwanya aranatsinda no muri APR yasimbuye ibintu arabikora ukabibona ariko gusa ngo umukinnyi mwiza wo gusimbura oya mwiza wo gusimbura ntabwo bishoboka ibyo si byo mwiza wo gusimbura gutese mu kipe y'igihugu banzamo none se ni gute asimbura mu kipe kandi yagiye mu kipe y'igihugu kubera ko akina neza muri APR cyane mu kipe y'igihugu baramuhamagara anabanzamo aho ikibazo gihari ni cyo abatoza usanga basa nk'abafite code icyo yishyizemo ntabwo gihinduka ni Ramazani genda mushaka ku 10 ariko ko atigeze hakina Ramazani ko nta mbaraga afite ko atakaza imipira cyane wowe yagiye niho mushaka none se ahubwo bafashe ruboneka akaba ari ukina 10 ubwo bakagoma ku 8 ko ruboneka kumwimera kumukora ku 8 kumushyira ku 10 ntacyo bitwaye mu tekinisiye ntabwo abishaka none wagira ngo umukinnyi nka Dani hari kosa yakoze nk'ubu ntituzi ubushobozi bwa Dani nta narimo ntituzi ubushobozi bwa Dani kandi ava rwose muri rukinza abantu baba bati uyu mwana ko twamubonye muri afite impano mu mikino y'igipolisi hano afite umukinnyi udasanzwe uburundi mu Rwanda n'u Rwanda kugira ngo ahamagarwe birangira bayo u Rwanda ntarahabwa n'iminota 5 dekarikarikarika
no mu basimbura sinzi ko bahari huko ubwo urumva ko ni umutoza wangu hari abakinyi ashaka abadashaka nti bashobora gukina icya mu rwego rwa pere gushaka igikombe cya gatanu cya championa cyakurikira nayo ikeneye umutoza wundi abaye ari mwiza ngo nukomezanya nayo kuko namenye makuru yuko apere shaka Patrick Osems afite UEFA nta pro afite no wangu namushatse uyu munsi keretse uvuze ngo ndeka mushaka atware championa Njya gusohoka nzaza nundi. Njya gusohoka nzaza nundi. Ariko nawe kugira ngo ayo masezerano y'amezi nawe sinzi ko yayemera. Icyo nakyo n'ikindi kibazo. Ngo yabyemera. Ubwo rero ubona ko kuri aya makipe yacu mu uburyo avuye mu marushanwa mpuzamahanga ni uburyo bwibazwaho. Kuko APR kuvamo itsinzwe ibitego bitandatu ni ikibazo gikomeye cyo kwibaza. Rayon Sports gukurwamo n'ikipe yagaragaje imbaraga nkeje twarayibonye twese. Abafana ba Rayon Sports mu bishoboka bagerageje kwitabira. Barabibonye ko ari ikipe idakomeye ariko ikarenga igakuramo Rayon Sports kuri ayo madetayi twagiye tuvuga ni ikindi kibazo niyo mpamvu mvuga ngo ni umutoza wa Rayon Sports gikubwanje ni umutoza ukwiriye kwicarana n'ubuyobozi bakamusezerera tunashingiye kuri icyo cya twavuze icya Dani udakina ariko ntawe bitandukanye n'ibyo ahaje kuri tegura match ya championnat haje ntari muri 20 uretegura match ya confederation haje ntari muri 20 nubaye bayi match eshatu mbere yo uko ni ya magajo ntiyararimo uko biteguye ntagomba kuba muri 20 kibuga cyo ni ikindi kibazo gikomeye umutoza ugira ni kibazo n'abakinyi gutyo umukinyi ikosa akora atababarirwa ni irihe rimari byumweru ariko bigakurizamo yoko ikipe ivuye mu matsinda ikipe ishobora kubura igikombe cya champion nk'ibyo twavugaga kuko ibimenyetso birahari byuko niba ushobora kwishyura ku mahirwe amagaju yagusuye ukayishyura ku mahirwe ukanganya na gorira bigoranye uwo mutoza kumutumira igikombe biragoye kuko abakinyi ntababuze Rayon Sports ifite ikipe 11 beza babanzamo aribo babanjemejo uretse bare wakabaye umwanya wa mugadamu ira niyo Rayon Sports numva ikwiriye kubanzamo ariko reye ikagira indi kipe ya kabiri hanze ya Bonel ya Didier ya Bugingo utarabanjemejo ikipe yabanjemejo na Bugingo akwiriye kuba ari kubanzamo na Charles Barry urwo ruhande rw'ibumoso ikipe ya kabiri ikaba ya Boneri Didier Ganijuru Mastana Nsabimana Aimable Aimable nawe twabonye akwiriye kubanzamo yego ikipe ya kabiri rwanda rwatubyaye na Master hagati akaba Ngendahimana Eric kuri gatandatu twibukiranye mvuye kure ku 8 10 Yusef yego karindwi Haji urundi ruhande mugadamu 9 Rudasingwa Prince iyo ni Rayon Sports B yego nayo ubwo urumva ko ikomeye umwanya ku wundi ubwo ndekwe nta mwanya afite ari hanze iyo kipe rero ni gute yabura igikombe cya championa ku makipe yose tubona ari hano ko niba ufite ikipe ibanzamo ukagira n'abasimbura babo beza nabo bakora indi kipe kandi bagatsinda ikipe muri championa kuko iyo kipe ntabwo abantu babyumve ntabwo yoroshye Bonel Didi gatatu Ganijuru kane Master gatanu rwatubyaye gatandatu Ngendahimana Eric karindwi iraguha Haji 8 Emmanuel Mvuyekure 9 Rudasingwa Prince 10 Yusef Labi 11 Mugadamu iyo ni kipe y'abasimbura mu gihe ya mbere ari Adolf kabiri Serumogo gatatu Bugingo Hakimu kane Mitima na Nsabimana Aimable gatandatu ni ibisanzwe Aruna Musa Majari wa karindwi Ogera 8 Kalisa Rashidi 9 Musa Yesenu 10 Ruvumu Nzinga 11 Charles Bari urumva ko iyo Rayon Sports irakomeye kuko ku mpande zombi ariyo mpamvu nyine yo kwibaza kuvuga ngo kugeza ubu ngubu Rayon Sports ifite amanota 5 ku 9 kubera iki yatakaje amanota 4 Rayon Sports iyo tuvuga kuri ikipe twabonye no ku mateka ukurikirana ugasanga si ikipe isohokera Libya ni gute Rayon Sports ikurwamo n'ikipe ya Libya ubwo rero niyo mpamvu mvuge ni ku bwanjye Rayon Sports nayo ikwiriye gutekereza plan B iyo ko yabona umutoza mu Kazungu ntabwo ari kubusanya imvugo mu byumve neza abaza ati rero twabonye mu kibuga ntikome
ariko reyo apanze arakubwira ati bashobora kugira equipe ebyiri zikomeye aragira ati rero imwe yakina kwa gatandatu indi gakina kwa gatatu aragira ati ahubwo iyo equipe ubwo uburyo itojwemo igeze mu kibuga ibimeze ite iyo umva amazina kumva ari amazina yabakinnyi batari babi cyane kuburyo utabura mu 11 beza ngo ushake n'abasimbura bwo gushyira kuri bench nabo beza ariko ikibazo kikaba iyo yageze mu kibuga ikanganya na Gorilla ikanganya n'amagaju ikaba yakurwa muri equipe muri Libya wenda abana bavuga bati ubwo amahirwe match ya mbere banganyije kimwe kimwe mutozo rwa yize niba rumwe azayataka cyane ayataka cyane itsinda gende navuze imisimburize asimbuza atasimbuza abande abanzamo bande nari niteze ibitego bitatu ko nabwo ndiye sporeza gusatira cyane kuburyo zo gutsinda ibitego bitatu kwira kimwe twabonye defense yayo yoroshye ejo waratungura ariko dutungurwa kuba na Chazi Bari irataka cyane se gute Chazi Bari atari direkereka twarumva ko aba bagande batatu basatira Chazi Bari seno na Ogera batari buhe gutuza kuko Rashidina Ruvumbu Ogera rw'iburyo SM abatake cyane ko naganijuje kinyi nawo mukino ubanza numva ko bugingo byanga bikonaza ko mukino ubanza niwe ubyibuka bugingo yarishyuje cyane ntiyakuramo kanijuje ngo ashyiramo bugingo narabwo nti rero uyu munsi kuko ashaka gusatira kandi bugingo azwiho cyane iki kintu cyo gusatira nkuko se rumugo bimeze ko nicyo se rumugo arusha Didi yego kandi umutoza ari kintu yavuze nanye nemeye yarangwa tushobora kwishyira mu kintu kinyina mu kibe cy'igihugu yego ngo njye gukinisha Didi ibyo ntibibaho je si giye mushyize mu kipe nasionale naramusanze kandi nabanzamo nubwo byahindutse mu murenga akabanzamo match ya Senegal ariko yarakurikiye baramubwiye ati uyu nubanzamo mu mavubi yarabutse sinakuri ko se ryo kwishyira mu kintu kinyina mu kipe nasionale kandi nanjye ndabyumva umbo Sero mugalo kwati natagwa umusaruro mu gihe ikipe defender mu mikinire y'ubwoba ariko mu mikinire yirekuye iri ya Liverpool na Man City abagenda niwe mukino igezweho niyo mpamvu navuze ngo Arnold hari umuntu ufite ikibazo ku mikinire ku defender nta defender ariko se kwa tanga umusaruro cyane muri Liverpool niyo mikinire ya Sero mugo kugerayo cyane niyo mikinire ya bugingo kugerayo cyane ku mupira w'ubwoba wo kudefanda cyane nibwo uzumva ngo reka ngo kiza ngo cyaganijuru ngo kiza ngo aradefanda defanda abande kwaho twabibonye amasegonda 40 umuhungu yaramuzengurukanya muhinduranya umupira naho umukino ubanza match ibanza yaramuguguye ku rwego rwo hejuru yagomba kuvamo rwose ubwo rero no kuvuga ngo iyi mikino itweretse n'igipimo cy'abakinnyi bacu ariyo mpamvu navuze ngo kugura umukino biragusaba kubanza gutekereza kuzengurutsa ubwonko cyane uyu mukino iramugura kubera iki esara rushiki waruhari so kugura gusa uzareba ikipe yo muntara uri harakana numvise ntarinzi ngo iyo rekrete maze zirangiye ngo abatoza bakitoza ikipe z'uturere ngo umwe ababaza ndati bakuyemo iki utakuyemo igipango barakuyemo imodoka bagura n'abakinyi n'abadakenewe uzareba buri ikipe yo muntara igura abakinyi 10 12 n'abayobozi b'ayo makipe nabo usanga baragura n'umutoza nimo kugura baragwanira kugura ariko kibaza ikipe y'uturere ziturere zigenerwa amafaranga make kuki zigura abakinnyi buri mwaka kandi benshi ko aperi gura abakinnyi ya Rayon Sports kagura abayo yaguze benshi muri zisezo kobera ko president agiye hangikwa abakinnyi kagura abakinnyi badashoboye yakongera gasubira ku isoko ariko ubundi iyo waguze neza ushobora kugura abakinnyi 4 cyangwa 5 gusa kobera ko abufite ni beza nta kandi abahari wenda ntibabarusha cyane niyo mpamvu utagura benshi ariko ikipe zo mu turere uzarebe umva zaguze 12 zaguze 10 ubwo naje kumenya rero muri bwa buryo bw'injawuro abagande bavuga uhaguzwe agomba kugira icyo atanga agomba kugira icyo aho umutoza nibwo ngo yo kugura abakinnyi birangiye ngo babazanye bati nabimwe n'umuyobozi umwe kandi nambwira ati nabimenye nyuma ikipe yo mu ntara ati naratangaye ati abatoza ngo babazanye bati wakuyemo iki tugenda kuyemo igipangu unda tugenda naguze imodoka nshya ubwo rero niba atari kugura iyo migurire yo mu turere kugura gusa uragura nde kubera iki no kuvuga ngo Rayon Sports uyu munsi turavuganije udashoboye bapfa kuba bashyizeho bugingo nawe si igisubije na kujana bivuga ngo muri retour Rayon Sports bishobotse ishobora kugura gatatu w'umunyamahanga itamuguze muri retour sezita ya mugura nicyo gisobanura cyane kuko byagorana hano mu Rwanda se yagurana abikenyesa uri ku rwego rwa Rayon Sports biragoye nawe nubwo ngo mu gusohoka kwa Rayon Sports se zitaha kuko nanone ntihagura abanyamahanga benshi batazakina muri championnat ariko aka nako tukibaze kuri ya peri twabonye itsindwa 6 kuri iyi
Sezita abanyarwanda benshi ribubone basimbura baramazane nibande. Oya. Abenshi barigende. Nibakwiriye ko abanyamahanga babe 10. Cyane. Kuko niba tuvuga mu kibazo cyo kujya mu matsinda, Tanzania afite abanyamahanga 12. Nibo bemeye gukina. Kandi bo ntibaravuga ngo muri championat ngo ni batandatu ngo a. Iki nacyo bagikosore. Ferwafa nivuge ngo ukwiriye gutunga 10 cyangwa 12 muri Tanzania. Ariko nuri nitukwemerera gutunga 15 kuko nabene igihugu bakene imyitozo. Yego. Urumva nabo baravuze 12 nabo ntiwarenza bo ariko rero ngo watunga bushaka ngo ariko ngo gakoresha 6 muri champion none se ntunza bo ushaka oya nabo bishoboka ubu nabo mere apere twarayibonye kina na pilane ndumva bana bagera 11 ushobaye gakoresha 11 apfa kwa abanyarwanda nabo 11 bandi bazajya bafasha niba rwaniri niba badafite ubushobozi muri abo 11 bameneramo reka nkwereke ko nyine nabo nkwereke urugero rwiza nanabivuzeho buri mukini mwiza Tanzania uvugwa ni umunyamahanga yego biragoye kumva umunyamahanga mu Tanzania ubundi yari Faisal akiri muri Yanga agiri muri Azamu arabura baravuga tukurikiye amafaranga ariko umupira wa urapfuye kuko nabahanga bamwe baranishara kuri bench ari yakobera abahanga bandi baba hari none se wonana ntari kuri bench ya Simba azayivovu base noneho reba umukini uvugwa ni cyamana umunyamahanga ni nibazo nkize ni umunyamahanga bareke ni umuzayirwa nibazo nkiza no Burundi cyama ni umunyazambiye nujya muri Yanga ni yawuca mu Mugande ni azizi ki umunya Burkina Faso ni Diara ni Diara umunya Mali ni uyu mu Zambia watsinze igitego cy'akabiri hano Msonda eh nta mu Tanzania wafa kumva vuga nibazuzwa b'abanyakodi abazuzwa mu Cote d'Ivoire n'uyu muzayirwa Max Mpia Zengeri abakinyi bavugwa na abanyamahanga ariko abo basimbura batanzania babe n'igihugu barwana nabo nyine batemera benshi aho bonye umwanya arakina cyangwa se atanga bikiye abo bafasha n'ikipe y'igihugu yabo biri mu gikombe cy'Afrika niyo nashaka kugera abo basimbura barajya mu kipe nasionali bakagenda muri kane bitaniye he n'igihe cyacu ariko twebwe twatsindwa abo bene igihugu duha umwanya munini si batandatu se nabo twongeje umwe abanyarwanda ubundi bari batandatu babanzamo n'abanyamahanga batanu yego uwo banyamahanga bari batandatu abanyarwanda baba batatu ariko ntabwo twakwikarifiya sinzi kuri mukuru batandatu kuri batanu ariko Tanzania ushatse wabanzamo 11 b'abanyamahanga ntacyo TFF nibyitayo ikindi ariko ngiye ariko muri Tanzania udafite ubushobozi Tanzania ajya mu byo kubagura akora abe b'abanyatanzania akagira abanyamahanga bake izifite bose ninke ntabwo bugese rifite amafaranga ya pere dore ikibazo rero sporo iza bugese rikeneye kuba ifite abanyarwanda bakomeye dore itegeko rero rya bazitera kazongo nge naje kubona baze migana n'umuvandimwe witwa Samiro kuri BNB Ferwafa nivuga iti kugira ngo usinyishe umukinnyi w'umunyamahanga uramusorera miliyoni 2 nka Tanzania cyane umusorera miliyoni 2 niba umusorera miliyoni 2 ukabuguze 11 cyangwa se 10 winjije miliyoni 20 muri Ferwafa izo ni za Ferwafa siza ubwazo ziri ku Rwanda maze noneho bakubwire bati aba bakinnyi akwiye kuba ari umukinnyi byibura wakandagiye muri equipe y'igihugu cyane yaba cyane iby'imyaka byo mu kibashaka byihorera iby'imyaka bikureho nishaka ibikipe y'igihugu n'ushaka uzo no 40 kuko abwiye ati umuntu akandagiye muri equipe wenda y'igihugu nashaka bari cyane nashaka bari iki aba ari urwego wizewe none urebe n'ikiciro zizahirahira n'ikiciro ubutanzania bagikizeho niba atavuye Premier League yego ikiciro cya Amerika wabo havuye ariko twebwe baraza n'umwe mu kiciro cya kane Nigeria aba usaruye bavuye mu byiciro byo hasi urumva ikintu n'ikirakosoka mbese ni nko kuzana abakinnyi hano baje kuhigira Simba ari yaguze umuzamu mu kiciro cya gatatu muri Brazil niko bavuze naramubonye baravuze abantu batangiye gusakuza bati itegeko mara rihinduye se mwavuze ko nta mukinnyi utavuye mu kiciro cya mbere wabahuvuye ikiciro nka Brazil bemere cya kabiri mwiburayi bemere cya kabiri ariko muri Afrika ni cya mbere urumva icyo nacyo gikeneye kusohoka muri Ferwafa Tanzania nta kibazo afite cy'imyaka n'ushaka afite 50 cyane kuko nubundi wese watanga amafaranga umukino uzasorera ushaje urumva ariko uyu munsi uravuga abanyamahanga bugesera barapakiye umwiza wa rere garage ariko dore abanyamahanga barapakiye kuri iki kintu wavugaga ariko se ubwoko ki abo banyamahanga banabujije urwego rwabo babujije abanyarwanda gukina icyo rero nicyo nashaka kuvuga abantu bagiye gutora hano za Kamanyora n'abantu bakoye hano za Bukavu n'abantu bagiye gukura hano i Burundi nabwo umupira wananiye n'abantu ngo yavuye muri championat y'u Burundi ngo twasenye ngo bakinye ibitangaza ariko tukibaza izi kipe zose ko zasariye abanyamahanga ntihakaje itegeko rivuga ngo umuntu kuko APR ireyo polisi
wenda n'izindi nke ntizarenge nye 5 zakabaze bwa ati ngewe ndagura abanyamahanga izifite izifite abahanga beza n'eshatu izifite ubushobozi bwo gura abanyamahanga dukeneye n'eshatu ni APR police na Rayon Sport icyo vitira oya nirishoboka yaba ikiri ya Juvenal eh cyane icyo vu itira bakinyi muri APR mukeba wayurushije ibitego yagura abanyamahanga bakomeye nabo bakariyo bavuye bugande bamake turavuga aba banyamahanga bakora itandukanye bo ku rwego babandi uzasorera uko police yafashe miliyoni 100 ikagura beje ni nako yagura nabandi amafaranga se kizi hari niba IGP asinyira ati mugure ya beje ni nako ubutashobora gusinyira batanu miliyoni 100 bikazikira hari 40 abakinyi batanu bakora itandukanye bo ku rwego miliyoni 100 sinyese kuri police ko niba dusha kubaka ikipe ngenda huye nkomo yatanze 6 yarabyivugiye miliyari 6 ariyo imwe n'igice yamanya uretse umupira udunda se ni police ifite ubwo bushobozi APR iyo ifite ubushobozi bagura aba miliyoni 500 cyane no rugero Rayon Sport nayo ntabwo iri kure ntashobora kugira se miliyoni 200 kugura abakinnyi bakomeye barusho batuma ikipe irushaho gukomera ariko wimbwira ari Kigali wimbwira Kiyovu ikipe dufite n'eshatu zibasha gukora ikosora ariko zikatwereka n'uwo musaruro bitari byo bindi abantu bavuga ati polisi yari yubatse ariko yibagirwa ko ikeneye umutoza w'umuzungu ukomeye umutoza ufite ibigwi kuko ibyo byose wabikora nk'ubu ifite amanota 4 yaguze Abedi wiyongera ku bandi bari baguze sezeshize ariko ifite amanota 4 kuri 12 bivuga ngo nayo irasabwa nubwo igura abakinnyi ariko no gutekereza ngo ninde umuntu ukwiriye gutoza polisi wivuga ngo urabona ngo abazungu ngo notari yaraje ngo biranga niyo byanze se iburayi barabuze abatoza reka reka notari byaranze ashobora kuzana undi mutoza bikanga w'umuzungu ubuse yanga igeze finali yatojwe n'abazungu bangane icyano byose muzungu asembura undi wa mugane wa ziratwe yirukana ivaja minati birukana sinzi nde birukana bakababonye ushoboye kugeza ubwo haje umunyatunisia nabi arakosora ubwo rero ngo polisi nigomba hatazagira ubabeshya ngo urabona ngo abazungu n'abarega ngo ntabwo ngo bashobotse ngo ntimwabonye notari abantu bagahora baririmba notari notari yaraje biramunanira arirukanwa nyine hagomba kuza undi uzabikora niyo mpamvu wapera uyu foroje n'ibimunanira baramwirukana bazana undi muzungu umuzungu agomba gusimbura undi ubona ko uwo murongo wapera niyo ufashe neza na Rayon Sports impamye ko ushobora gusubira muri aka karere ngo mu Rwanda i Burundi Tanzania ntibishoboka umutoza wa hafi ni Afurika y'amajyaruguru Tunisia Algeria kandi nawe ufite ibigwi zina rinini ubwo rero kubyo waruvuze banashyizeho uwo musoro ufatika izo kipe zazana abanyamahanga bafatika kandi ari nkeya nye n'ubundi ntabwo kipe ziba nyinshi ntibishoboka zikabagura ari muri Tunisia abandi bakajya mu kurera abo bana b'abanyarwanda cyane kuko nibwo bushobozi bwanyu nyine cyane nimujye kurera uwo mwiza tuzamugura ikipe y'akarere igasakuza ngo amafaranga yashize ashize ate kandi warashoye yose muri rokrito maze abanyamahanga batanakomeye wewe aho bashaka n'abakinyi b'abanyamahanga n'abanyarwanda bagurwa sinzi ko wanyumvise n'abanyarwanda bagura ntibakeneye kuko uje nta rushuwa ruhari abo kugira ngo haboneke njye uro barirukana n'urengana ndabyumva barirukana urengana kandi amakipe y'uturasare buri imyaka 2 akora rokitoma buri imyaka 2 akora rokitoma buri mwaka ako buri sezo buri sezo nayo akora batandatu iyo muki toza hageze mushi n'abakinnyi be barindwa arabwo atabasimba ashaka nge nkene yabashye abazo amakipe basho nta mpira baze ntazavuga ati se ntushaka kana kwe mukinyi umaze igihe abanzamo hano ko nta discipline nta kibazo afite imikino twese turabizi ko ari umuhanga kuko utamushaka yakoze iki habaye ariko kubera ko nta mpira bazi yavuze ati oya ntashoboye gukina atubwa nibyo uwo ari we wese umbwire umutoza mushya utaraguza abakinnyi benshi biragoye sana izi nifite abakinnyi benshi musanze nifite benshi usosiana hagiriye uzanshakira iki buri mwaka kandi ifite benshi n'umwaka azagura n'utaho azagura azagwa ataho twabibeshyeho bugesera nifite benshi cyane buri mwaka ziragura ziragura ariko rimwe na rimwe hari igihe buryo ngo bafatanyije n'ubuyobozi ubuyobozi ngo barayagabana njyawo cyane ubwo rero baguhaye miliyoni 270 zigiye muri rokiritoma usigaranye 130 ufite imishahara hari igihe bigera mu ijana cyane ufite n'imishahara ikugoye wenda tuvuge ya payroll ya miliyoni tuvuge wenda 12 amafaranga uyahembesheje amezi 6 kuko batezemo bajya mu marokari bajya mu mabisi na hehe mu gihe cy'amezi 5 amafaranga akaba arashize uzumve bava mu makipe baba barira kuko bose babishyize imishahara y'amezi 5 nabo bakinnyi hari abavamo afite ibirane byasezishize byose afite ibirane byasezishize nk'amezi 3 sezo yindi ikurikiraho
ntazabura ibindi byatatu ava mu kipe yishyuza imishahara y'amezi atandatu ariko Ferwafa nayo iracyafite ikibazo cyo kuvugira abo bakinnyi Ferwafa igomba guhagurukira icyo kintu abo bakinnyi niba banamurekure goba kumukira imishahara kuko ibaruwa nyambona zabura igihe z'abakinnyi b'abanyamahanga baregera FIFA kandi bagatsinda amakipe yo mu Rwanda ya nibaza abo banyarwanda bo usibye ko batagera aba agent wenda babafasha ngo wandike ayo mabaro wabanye federasiyo ariko ntibemewe abene cyangwa ntibemewe FIFA nayo akabaye bikora na Ferwafa Ferwafa niyo igomba gukemura ikibazo Ferwafa birangira irabafasha se bifatika simbihamye kuko ntekereza ko niba abo banyamahanga bagira ibyo bibazo n'abanyarwanda bakabaye babigira kuko baba ari benshi kuko amakipe yo mu turere kenshi abasezerera bishyuza mukura niyo numvise baravuga ati gihe runaka tuzagwa amafaranga yawe niyo baragiye barayaguha ariko izindi bibari bibazo aruto ntwe bibazo ndagaruka maze akazunga ikibazo kimwe dusoza nkubwire ko divai ikosora ni divai nziza cyane wayunywa ubundi ugashira inyota mu byukuri ni divai rero ikozwe mu buki na tangawizi ikaba ifite ikirango cya S-mark ni ikirango gitangwa na RSB biyemerera yuko ahantu ahariho hose mu byukuri yemerewe gucuruzwa igisenyi urayisangira bavu kwa pilota arebana na Coge Bank irusizi ni kwa pita arebana na ganda kajya gukabeza rwa gitimana hitwa kwa Gadi Umureyo inyamata ni kwa Rujugiro ku isoko rya Nyamata ikabuga ni hariya kuri bare mu biziriko ku isoko rya Nyarugenge hano hose baranguza rikeri ikosorera hari inyanza ni kwa David no kwa Emedi wahasanga ikosora hanyuma iyo umwe yikosora utsindira ibihembo birimo igare ndetse na moto ni ibihembo bitangwa kurangura ni kuri 07/08/12/61 07/08/12/61 hanyuma Fortebet niyo kampani ya mbere betting wa bettingamo ukabasha kubona gatubutse amafaranga aba ahari amafaranga aba ari menshi muri Fortebet abantu batsindira amafaranga hari umuvandimwe wa bettinze amakipe 40,200 yariye $85,000 hari umuvandimwe rukagukina ibiceri 200 arya $41,000,000 barahara amafoto yabo arahari muri Fortebet ntaga ibanga riba rihari n'amatike yabo batsindiye muri shop uragenda ukayabona kubizera mu kubettinga rwose ushobora kubettinga muri Fortebet ugatsinda odd ibikobo biba biri hejuru bafite shop zirenga 100 mu Rwanda hanyuma ari kankubwire yuko kandi Manifa Printing House ine printing house ya mbere mu Rwanda ikibihamya nuko muri gahunda zitandukanye zikomeye zibera mu gihugu cy'u Rwanda nibo bakora ibijyanye n'ibyapa mwabonye inama ikomeye ya FIFA yabereye hano mwabonye inama ikomeye yitwa Women yahuje abagore bo ku mugana wa Afrika ndetse n'andi ku isi yabo no convention center izina sindiye butse neza yabereye muri convention nibo ba brandinze so bakora ibintu bitandukanye rero nka marad format ubwo ni ama banners stickers bagakora ibyapa ibinini n'ibitoya ibyaka n'ibitaka batanga service zo kwandika ku myenda bagashyiraho n'amafoto ubwo amakipe mu bagane abantu ku giti cyabo amashuri bakora branding bandika ku bikoresho bitandukanye imodoka amakaramu n'ibindi bitandukanye ndetse babakorera n'ibitabo mu bwoko bwose mu byifuza yewan bakagikora bafite imashini zikomeye bakuye mu Budage ndetse no muri Amerika imashini zo ku rwego rw'ejo mu byukuri fasha muri printing bakorera ku muhanda werekeza hariya inyamirambo urabona kuri Ferruge zerekeza inyamirambo munsi y'umurenge wa Nyarugenge naho ngaho uhamagara 07/08/31/57 ubundi hamwe na Manifa ubashe kubona service za printing Kazungu Reyo na APR zirasezerewe tubonye no ku makipe yacu turere amakosa agenda akora ariko champion irahari igiye kuza amakipe agaruke ibirarane abikine ubundi ahatane mu ijambo rimwe twibande kuri ebyiri APR na Reyo nubundi nizo zisimburana ku gikombe hari ikintu muri Tanzania bakora kandi nemeye mundi mwanya ndaguha urugero AS Kigali yadusohokeye imyaka 4 ikurikiranye ariko se hari ikintu wabo yubuka wayibukiraho none ira myaka nikurikiranye urumva Rayon Sport yasohoka kandi gakurikiranye n'ijyo mu matsenda biragoye bivuze ngo rero basanze gutakaza umwanya kuri aya makipe yaza mu yaje kubiswe agarutse nta bafanigira nta ki bo bashira imbaraga zabo ku makipe abiri atanga umusaruro cyo ni cyambere akagira n'abafana
Natwe rero ndabona ko dukwiye gushyira imbaraga cyane kuri Apenari Lyon Sport. Cyane. Rwose itangazamakuru ibyo tuzifasha tuzifashe. Kuko ni ikipe kwiyubaka ziri tayari. Zifite inyota yo kwiyubaka. Zikagira ubwo bushobozi. Bitandukanye ni uyize ya isigari burakeye bati noneho keretse abakinnyi bo gutizwa. Ni ikipe yasohokeye kane igihugu ariko noneho irashaka abakinnyi bo gutizwa. Ntabwo iri bufatwe nkuko tubona uriya muntu wa piramide washoye amafaranga ntabwo wari perezida wayo ari tayari guhora ashora amafaranga buri mwaka biragoranye ubwo rero nicyo nanjye kuvuga ngo ikitezwe nuko izi kipe ebyiri n'ubundi nizo zizakora ku gikombe Musanze nibyo iri imbere ufite amanota 10 iyobeye shampiyona ariko zikipe guhuguka kwazo uretse na Musanze niyo yaba arindi iri imbere igomba gutanga umwanya nuko ngo dutegereje cyangwa ntegereje kuruse izi kipe ebyiri 29 z'ukwa 10 zirakina ubwazo ukwezi kumwe konyine rwose nta nubwo kucyuzuye zirakina match ibanza ya shampiyona bamwe bati bitatu kubusa umutoza wa Pelé ngo yabwiye abawozi ba Pelé ko retour match ibanza agomba gutsinda Rayo ati yangwiriye atari kuri yana bonye idakina azaba hari se yakaba yagi asimbi hanyuka azaba hari se ko giye kuri zira ya sita ntabwo bamwihanganira gicyifuzo mfite nicyo biko bishara nkuko bishanye na ziratwa vuba karere usigaje amezi angahe kuri contract yawe turaguhaya niyo dushoboye udufasha kuko aho bigeze haragoye umutoza arabakina adashaka arakinisha ikipe uko ushaka kana kanatsindwa reba nk'umbere ko ahaguruka twavuga ibya Lyon Sport yego reba mbere ko isoka yanganyije kabiri ariko na Pelé yabanje nganya na Marine ikipe idakomeye ariko kuri ya mipangire ye byageze naho abantu bavuga ngo ahangwe ni ngombwa ngo Pelé ibirubutsi na Marine ariko siko byagenze Marine mu kurwana no kutamanuka nayo iravuga ati nashaka amanota akiri kare byibura mbone rimwe ariko ikibazo ni giki muri ya mipangire y'abakinnyi atakaje amanota abiri kuri Marine agiye ikipe ivuye misebye hari umuntu abimbwiye arambwira ati ariko uburyo nabonye umutoza yakinnyi hano Kigali ntibibabeshye yakinnyi uburyo bwo kudatsindwa mu rugo ariko ahasigaye nashaka azanyagirwa adatsindiwe urumva abantu batazi by'umupira hari ikintu bashaka kumwibeshyaho bati ah piramide baravuze kuri butsinda pe Kigali none ntabwo imutsinze kubera iki imikino yo kudefanda cyane kuzo abakinnyi benshi kadefanda kipe nayo nyine irakina hanze ubwa buryo bwabo bahisha inzara bwa buryo bwabo bahisha gukara kwabo barako ati nubundi duro ntacyo dutwaye dupfa kuba tutari butsindwa ubwo rero kuvuga ngo yayijeje kuzayitsinda umuntu wese kuvuga biroroshye ariko gukora biragoye ntabwo ikipe yagutsinze ibitego bitatu Lyon Sport ikipe nayo ikomeye ko iziranye na Pelé tinza Pelé ni shure shata so wa urabanguye ikipe uzayitsinda imikino ba itatu nawe imikino ba itatu Pelé tatsi na Lyon Sport no kuvuga ngo uwo nawe urebye nashaka gukoraho record niyo nata gutsinda mukanganye iraye baye imikino n'utaramutsinda niyo mpamvu uyu munsi kiyo bifite imikino itana taratse ngo na Lyon Sport muri champion nibanganye abantu bareke igi gikombe cyo kwizigamira kiyo vera tsinzwe ariko muri champion ntiratsindwa na Lyon imikino ni itandatu ubwo rero nubwo yabivuze ariko mbere yo guhura kwabo tubanze turebeho bajye gukina ibirarane Lyon Sport ifite police Apeli unyibutse nta match ikomeye ifite mbere yo guhura na Rayo yindi ubwo urumva ko mbere yo guhura kwabo ubwabyo birashoboka ko umwe yaba yataka yasigaye yego cyangwa se bakazahura badatandukanye cyane ariko cyashimishaje muri champion yacu nuko izi kipe ebyiri zajya zidusohokera cyane imwe nitwa championa indi gatwara cy'amahoro gikubwanje ariko byaba byiza kurusha kwizera izindi yego zifite umuriro nk'uw'amashara niyo bamuha urugero ayi Kigali yashotse imikino ine kurikiranye ntacyavuyemo ariko uyu munsi irimo gutira abakinnyi bivuze ngo ariko na Apele kuyizera ni ikindi kibazo gikomeye Apele irasohotse abafana bawe kugera ubwo bavuga ati yakanyuze muri confederation Nimwe twareho bigatwara cyo mahoro ikava muri championa ate kuko champion itwaye kenshi kandi soko kaburi gihe igahita kubitwa ate yakagerageje bino bya rekara muri confederation wenda hari gihe yabifite urwego rwo kujya mu matsinda ya confederation nabyo nacyo ntabwo abaho gitekerezaho birashoboka ariko se nanone
Ariko sokakubuza shaka. Kuvuga ngo uratsinzwe. Ngo ndatwara cy'amahoro. Oya bizi neza ko nzajya mu matsi. Oya iyo simbyemere. Koko n'ese isimba ko yabishoboye. Yaguze abakinyi bakomesha akabatoza bakomeye. Ahubwo icyo nicyo cyo gukora. Ahubwo ni cyo gukora. Ariko kuvuga ngo reka umutoza ufite amasezerano ya Burundi. Icyo ni gishoboka. Ni nayo mpamvu uyu mutoza bamuhaye umwaka umwe. Nta mukinyi uvuga ngo ni kamara. Niba twaribeshye kuri bashibobo tukibeshye kuri barwanga kuko twabonye kuri bitandatu na bakinyi basanzwe. Bagwa champion yo mu Rwanda nka babaka nyine. Niba bishoboka none se simana yanga ko birukana bakinyi muri faze faze gusa kirangira cyane uziko faze kirangira birukanye se bigira imana eh bahomba 25 bamuhaye ntacyo uri kudufasha ni ukuvuga ngo bariya niyo batanga ibihumbi 100 by'amadolari kandi uzabere nibo none se ubu arahere kwerekuye Mixon kandi yaramuguze 900 by'amadolari uri ku rwego abantu be kubyitiranya n'ibyo akazi gasanzwe ngo urabona twamuhaye amafaranga twaba duhomba apere kibanze cyemere yemere igihombo kivuga ngo burasimba kugira ngo igere hana yanga azabanje guhomba amafaranga menshi niyo mpamvu mvuza umunyarwanda uwo baze isabigira imana fazare yaragiye kandi yasinye imyaka ibiri Sibomana Patrick arahanyanyaza yari yasinye ibiri umwe batigenda turemera duhombe ayo twaguhaye genda yanga yirukanye abakinyi benshi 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 menshi kandi yatanze amafaranga menshi kugeza kuri uyu munsi hano inyamirambo president yanga yafashe jambo abwirira abafana bara bavuye Tanzania ngo abakinyi nababwiye ngo utazasanga umusaruro azirukanwa mu kwambere ababwira nibandi benshi nibashye barabazuzuwa baze ngere nta mwanya dufite ubwo rero nibyo ushaka kubwira ngo niba wihaye intego yo kujya mu matsinda nuko wemera no guhomba cyane nibishoboka harabo ugomba kumanura mu kwezi kwambere niba bidashoboka kora ko haperi ibifite amafaranga ya budget amafaranga ya leta ntabwo apfa kwa kwerekura kubonye yego Wana tuvuga ngo season irangira apeli zamana intwaro ziruti zihari kuri budget nshya kuri kuri budget nshya izamana urizindi kugeza igizagira ku ntego zayo kuburyo yanasaba ikaba yatewe na muyongere kuko tugiye kongeramo imbaraga tugiye gukora ibintu bikomeye biruta ibyari bisanzwe cyane ariko kumbwira ngo niregeze ngo itware cy'amahoro izanye muri confederation ya ibyo ntabwo ntabwo nabyemera ariko kintu niteguye ni Lyon ya Apr n'umundi sa. Ni Lyon ya Apr rwose. Nicyo ni kuko Lyon Sport yubakitse. Niyo mpamvu twavuze ikipe ya Lyon Sport ibanza ni yabasimbura kandi Apr nuko bimeze. Na Apr nayo ifite amakipe abiri. Niyo byabo yenda kugira. Ni Apr ya Pavenzira mu izamu. Omborenga Christian na Benjamin na Crema. Crema yarakize. Afite umwanya we. Hagati gatandatu ubwo ni Rwanga ko bisanzwe. Shibobu umunani ndavuga uko bakwiriye kuba bahagaze. Asha umunani murundi ah picu kuko ntabwo agura umunyamahanga keretse agaragara ko adashoboye urubone kagomba gusimbura rwose anabyakira kuko nawe nta gishyerega nibyo bindi dukuza abakinyi bacu tukabagira ibitangaza ariko ntabwo apeli yaguze picu mwibeshyaho kandi iramubonaga muri kiyo yarakomeye no ubwo rero 10 ni Shibobu karindwi barafinda 11 apamu apeli nyayo ya mbere kwire kumanzamo ikena nshuti inose ntabwo irabona muri leta urwe ataka ntabwo yari yaboneka muri ntabwo yaboneka ikipe ya kabiri o Pierre Mwizamu nzotanga kabiri gatatu Claude Yunusu na Buregeye na Buregeye ni defense mutima defense gatandatu ngo ni Placide mbona wa mukinisha ariko yego ntabwo yakabare ari Richard ako Richard hari ya hakina None ko barenga ugakinisha Placide yishada sho ko ari ku rwego rw'hasi. Reka twashyire Placide niwe n'ubundi hakina. Yego. Placide gatandatu. Ubwo ruboneka umunani. Uruboneka umunani. 10 harajya nde? Ushatse banashyira na Ramazan. Ramazan asubira ku 10? Kuko urumva n'ubundi amazi gya kina hagati. Eh amazi gya kina hagati nta kibazo. Ramazan ku 10 uruhande rumwe baka. Urundi nde? Ko namazanye gihe hagati ku 10. Twamubona ntago yabura. Hari undi mubingase? Eh Dani. Dani baguze. Yego. None ahubwiye katakirwa namba 1. Dani ikatakirwa namba 1. Urumva ko ape nayo ikomeye. Ifite babiri ku mwanya. Niyo kikwereka ko niyo mpamvu nyine tunazi amahirwe yo kugikombe. Nubwo zitwaye nabi ku mugabane wa Afrika ariko hano mu Rwanda n'ubundi turabona hagati. Ariko reka turebe police. Police ntago ya. Nayo ifite makipe abiri. Ibintu natangiye ikora. Rukundo oneze mu izamu. Kabiri nkubana maka tuvuge umukinyi
bitewe nuko tumunzi dusoreze kuri polisi ukire kubanza mu ye nubundi sizeje tuzena kubwiye ntabwo wambwira ngo kiyovu ngo rashaka igikombe ariko kugikombe ntabwo wambwira ko ayisigarije impamvu ntanayibona nubwo tugiye kuyipanga tuyisorezaho ah ah impamvu tuyipanga amashami n'ubwo bakoze muri iminsi bicya na polisi ikibazo n'icyo amashami nyine ntiriserie ariko niba ushaka igikombe ugomba kuba ufite umuto n'uzo uvuga ngo apeling ugomba guhora ufite abatozo bakomeye na Rayon Sports polisi n'igomba kugira ikintu nta masezerano ya Burundi hari niwe asinya umwaka umwe cyane ko Antoine Nawatwe bucuje aratubwira abantu bari bishye ko amashami yongera amasezerano ariko ntabwo ariko bimeze ata amasezerano azasuza mu kwezi kwa 10 ubwo polisi turagiye ngo twereke abantu ikibazo sabakinye kwa 10 ni ukuse ukunyine yasinya atinze kubera notari amasezerano ntangira mu kwa 10 n'uru kwa 10 shaka kubadirisha ibintu ubwo urumva kubura umusaruro n'amasezerano usoza nacyo ni kindi kibazo umuzamu ni Onesme kabiri nkubana niyo kwereke kubanzamo urutanga nubwo bazanye undi mu wavuye Uganda ndende Derek Ndahiro Ndahiro ni turamubona ariko ni rutanga ubwo niyo kwire kubanzamo umutima wa defense hakina reka tushyiraho abakina nyine Samuel na Ari sibyo yego gatandatu tujye kubwange mbona hakwire gukina Rutone Shesbon karindwi twibukiranye abawinga ba police kamanze kamanze hagati gatandatu Rutone Shesbon umunani Abedi Bigirimana 10 muhagire sibyo impande Savio yafata rumwe Savio uruhande rumwe ubanze nyibutsa abawinga ko abawinga ba polisi abawinga ba polisi ni bande ariko ibaze ko niko cyo dushakisha abawinga ba polisi ariko rero nta kuno Savio muri iyo equipe atakina ibibaho polisi semamye ko hari polisi zanabaho 9 Dani kuri match ya pere ko nabonyibuze naho dashimwa kabira kina ubunda kabura urumva siwa muwinga wakwizera bwo ngo uyu munsi arakora ibintu bikomeye arakina ubunda kamubura akakibura Dani uruhande rumwe kobera ko Dani ku 9 Didier na ku 9 Savio uruhande rumwe urundi ninde undi muwinga ninde aho nkunda kubona kunze gukoresha abakinnyi benshi bo hagati ukabona amuhengeka ahengetsemo umwe ariko yakoresha abakinnyi benshi bo hagati sinzi ntuko ndakubibona akora guhengeka ku ruhande agahengeka ndese bo kuko hari nk'uko najyaza na nk'abantu kuko nk'ubu navuze Rutonesha abantu batagira ngo nibeshye Zidane maze iminsi mbona Rutonesha aramurusha hari ukuntu dufata izina gusa rikaba nk'irya Savio bavugaga Savio si umukinnyi ukanganye twe tuzi ko Savio ngo ni umuwinga wa kera ariko gukurikirana na match za polisi si umukinnyi afite witwa Niyonsaba Eric umuwinga bakuye muri ya ni umusimbura bavuye muri Espoir yego ni umusimbura ariko sinzi tubikiranye mu winga ubwo ahubwo umukinnyi nahoze nibazajya hengeka ni Abubakar Yakuki akunda kumuhengeka nibyo niwe oya arabikwiye twa twashatse umuntu numvaga ahari ariko ubwo 11 ba polisi babanzamo nabo ikipe ya kabiri ni yari hungu mwizamo kabiri umwana witwa Carino gatatu ubwo dushyiraho Derek Ndahiro Derek buriya ni umunyarwanda iwabo ngo baba mutara Derek Ndahiro wakinaga muri URA mu mutima wa defense harajya uyu mudefense ravuye muri Kigali kwitonda na Samuel bashyize mu kipe ibanza ahubwo hari ninde ukira mutima defense wa yakiraga muri Kigali Omari muri polisi Omari baramusezereye hakaba aruvuye muri Kigali sinzi impamvu namwibagiwe hakaba n'uwo rusanzwemo baguze muri ya mikino yo kumumena bose barahari abakinnyi bo hagati ubwo ni Zidane na Ngabonziza Pacific na Evode ku 10 abawinga tutavuze ni bande harabo tutibuka ba polisi ariko ndashaka kwereka ko polisi nayo ifite abakinnyi babiri ku mwanya nabo batari babi mugenzi Bienveni afite ikibazo ni umukinnyi mwiza ariko utemera kwivuza yarwaye ikibazo afite ikibazo cy'umutsimu kibero ukeneye kubagwa kugira ngo ashobore gutanga umusaruro polisi ifite ibitaro ntago bigoranye burani nka APR umukinnyi agomba kugikanombe bakamuvura
ariko abakinyi polisi nabo irabafite niyo mpamvu dufite amakipe atatu nayo twakwikura ku gikombe kubera ko yatangiye nabi ariko iramutse ibonye umutoza ukomeye reka dushyiremo ako kantu Rayon Sports na Perez ushobora kuzatakaza polisi yo idatakaza fazare igasozwa yazegereye kuko nko polisi ifite amanota ane Apel ifite arindwi mu mikino itatu ako Apel yatafite ibirara ikirarane ikirarane eh kuko kuvuga ngo Apel ni kinini mikino ine nka polisi izagira amanota 10 irusha amanota 6 polisi kazo reka dusoreza aha ni Rayon ya Apel nizo polisi ya gatatu si oya nabyo sinabyizeye polisi ni ikipe nizeye ntacyo nyibonamo none itegeko ryo mu Rwanda ko barihinduye icyakadufashije ko cyakabaye basubira kuri itegeko rya kera ryo kuvuga ngo niba ikipe yatwaye ibikombe bibiri iya mbere n'iya kabiri niza sohoka barabihinduye izi kipe tubona ziyubatse za penalty imwe ishobora kubura ibikombe byombi ariko yabaye iya kabiri igahita igenda yasigara hagasohoka yageze yego sinzi ukurimo kunyumva hagasohoka yageze finali yoroshye yageze finali itsindwa na Apel itwara Apel twari ibikombe bibiri cyangwa Rayon Sports twari ibikombe bibiri noneho iyo abaye kabiri ishobora kwisanga idasohotse kandi ikomeye zikeneye rero kugera kuri finali ko Tanzania barafite iryo tegeko bararihindura barabata si Imana yangukuntu zikomeye niba umwe twari ibikombe bibiri undi ari uwa kabiri nubwo ubu bemerewe amakipe ane gusohoka ariko nuko izigomba zizewe ni ari ze ebyiri zabaye ebyiri nziza muri shampiyona zabaye nziza muri shampiyona ubwo rero icyo nacyo Ferwafa uzongera ikirebeho munyantwari cyane cyane ni perezida mushya wa Ferwafa ibi byashyizweho nabo n'abayoboraga Ferwafa ariko turashaka Rayon Sports na Apel niba dushaka kuzifasha nuko zigomba guhora bishobotse ziduhagararira mu matora nizo zikomeye nizo zikomeye nizo zikwereka ko zikomeye yego Kazungu ngushimire cyane nshimira abakurikiye Rugaju Rugani Sports tukaba dushimira n'abafatanyabikorwa bacu muri rusange yaba ikosora divine nziza cyane yaba ari Forte Bet ndetse yaba na Manifa Printing House nshimire Fredy kuri kamera wadufashije cyane nshimire rero by'umwihariko Kazungu wari umutumirwa wacu kuri uyu munsi Kazungu wakoze ku busesenguzi nawe wakoze nibyo nawoze twatangiye tuvuga tuti ku bitangazamakuru dukorera bisanzwe biragoye kubona umwanya uhagije kuvuga kuri ingengo yonyine kubera ko imikino aba ari myinshi ikeneye kuvugwaho icyo rero abantu ba profit ariko ariko mbivuga nuko tuba twagize umwanya uhagije wo kuvuga ku ngingo imwe reka mvuge imwe yego amakipe yaradusohokeye umupira wacu muri rusange hakorwa iki ntabwo uyu mwanya twawubona ku bitangazamakuru dukorera ni ikintu navuga cyiza cyane kandi nawe nagushimiraho kuri uyu mwanya ni ingingo yo kuganiraho ishobora gufasha abanyarwanda cyane ubwo Kazungu turacyari kumwe ikindi gihe muzifuza yuko ari ibyo twaganira murabizaho kunyurane muri comment mukavuga muti uzongera dushakire Kazungu ariko Kazungu aboneka ku ngingo ziremereye kuko ni umusesenguzi ukomeye ntabwo tuzamubwira ngo mukura yakinnye na Musanze ngo nkwino ukore ucambuzi ntuzamutegerezaho ubu dushobora kuzongera kumutegereza kuri Apel baba nabyumvise kuri radio eh oya baba babyumvise kuri radio Rwanda babyumvise kuri radio twabivuze nko ku itariki 29 cyangwa 30 Apel yakinnye na Rayo dushobora kongera tukaganira ubwo reka turebe cyangwa umukino wegereje kimwe muri ibyo habura igihe gitoya zandani zihari haravuga ibiki habwa amahirwe imvuneze yari cyangwa se abatoza babo banahindutse nta ubizi haba byinshi mu mupira ariko ndagushimira na Faustin yego mwashoboye kugaragara kubona iriya mpano yo mu karere ka Nyaruguru ya Gilbert yadupangiye piramide tugira ubwoba cyane yaradukanze yapanze piramide ahera mu izamu araseruka imbere kuri atake abakinnyi bashobora kubanzamo nkubwire yuko ngiye n'ubu ngubu ntayize 11 ba piramide ntabwo nabavuga yarabapanze amazina abiri abiri y'icyara bahera mu izamu arinda agera kuri atake aravuga ati ariko atwitwara kayi ubushize yabanje hanze w'umwataka yaje amasimbuye atariko ashobora kuzabanzanya mu mayeri ati kuko n'umwataka mwiza kibazo uyu mwana ibintu yabikuye he Imana idasanzwe cyane naratangaye cyane ufite Imana idasanzwe cyane ubwo nawe nizere ko afite ariko niba no mu ishuri azashobora kwiga inyuguta ayumva neza azabona amata byawe amavuta ni umuhanga bizakunda ari hari yabita muri doctrine nani narabonye mumuzana narinzi ko aziga mu ntara ari hano hafi kugira ngo mu biruhuko azajyaza iwanje cyangwa kwa Foster abone gusubira no mu rugo asesengura neza atarasubira mu rugo ejo mundi yantumyeho yarambwiye ati aho inkweto za siporo mfite
ntabwo ari godio ati kandi hano nabonye abana bakina umupira arashaka gukina arashaka kumanya mu kibuga ejo kuwa mbere ngomba kuba nazijyanye zikaba zari godio zimeze neza cyane nimero 35 kugira ngo akine umupira nta rwitwazo oya ntarwo namwe ati namasomo ibijyanye n'amafaranga yo kurya icyo si ikibazo ibijyanye na minero kwarenga mutoya abaryikiza inkweto imyenda ntubaza banarya neza umwana uri mu mbere secondaire kuko babaho mu gati bakabaha igikoma mu gitondo bakarya neza kumanywa na ninjoro namazi murahagati cyane imyambaro urayifite ihagije irahari uryama neza na mahoro naramukunze cyane ufite Jean de Poche irahari inkweto warukeneye zirakugeraho ejo urabaza iki kindi ariko se ubusanzwe no mufana ikipe andika inyogote ni mukuru eh kipe mu rugo eh yena waje kugira ngo ni rayone namukura cyane eh akunda mukura ariko uburyo Rayon Sport na APR zipanga uburyo zizi ba yihuta cyane anakubwatuye yakagombye kuba simbura buryo n'umuntu arwana ku mwanya wa Gilbert cyane ntiyumva nabusubiye na Gilbert akina iminota mike ntashaka 15 20 ntashaka byumva aravuga ati akwiye kuba kinine n'itanu byakabije hari umukinnyi umuje ati aravuga ati hari igihe nemera ko bashobora kuza umukinnyi umuje atari ko akwiye kuba ariko ntaraza atari ko mugihe ataraza akwiye kuba atangira atahubwiriya ya nyuma bamuha niyo yakabaye avamo akasiga 15 20 ngaho kuko Gilbert si mukuru bura n'umwana witonda cyane ku buryo Gilbert nta modoka agira yarambwiye atatega moto atariko afite inzu ebyiri urumva ubwenge kuruyenzi sinzi nahandi yambwiye kuruyenzi yarambwiye ati si umusinzi ntajya mu bakobwa ati ndamuzi anambwira uburyo yabonye umwanya mu buryo butangaje yabonye ari umwana umuhanga bakaba barafite umukinnyi ngo w'umuzayirwa w'igikondo yambwiye n'izina rye wakundaga gusiba ntaboneke ati jiribe no barafina no kwatwa umwanya we ati nkabona bakoci badashaka kumukinisha nimwe nari nkabwira ngo uyu mwana afite discipline ntasiba imyitozo agomba gukina ati utazagira umuntu kubeshya ati Gilbert ayicisha bugufi aritonda iyo ati ubona abakinnyi ufashe amafaranga yirukira imodoka ati oya ati barafina soko ateye ni umukinnyi utuje ako kantu kakajemo ndakibuka yego ubwo urumva rero ntago barafinda uzabona ngo mugiswe no kiwango urwego rwe yego rwaguye ntibishoboka niyo mpamvu ubona umupira uhoraho so umusinzi ntajya mu bagore amafaranga ye kamenya n'uburyo akoresha akamenya uburyo akoresha nta bibazo abafite ngo ari muri zara ngo baramuhamagara ngo yari mu boite ngo usinze ibiki n'ibiki ishira ibi n'ibi gira ibi n'ibi oya ntabwo bura niyo mpamvu ashobora kuzakina igihe kirekire nkuko kagera amaze iki kinini mu kibuga kabisa kagera n'ahandi hantu wamubona ikindi Dar es Salaam imyaka ine ariko nta muntu wabwira ngo nabonye kagera mu mujyi dusoreza kuri kagere singida bayikiye kuri kimwe ekipe ya future muri Misiri ibakoyemo batsinze 4-1 inafite umutuku yabonye umutuku ku munota wa 53 ariko ibapakiye 4 urwo ni urwego rwo mu bashasha rwa champion ya Misiri baragaragaza itandukaniro ntabwo urebye kuri Kenema na Club Africa Club Africa bataye bitatu bari bayitsinze biro kusi bakubise bitatu bakuramo na kipe ikomeje muri akareka mugiye nyamara yarabiriye byinshi cyane bya ahubwo ejo barayibabariye ubanza barashyize amabasimbura kubera ko muri Tanzania bayiteye 4 kubera ko Arta Sora iyo nyimpamba ya 2 ndavuga nti bishobora kwifasha kuri Zamalek itsindwa 4 4 kimwe biba aggregate biba 4 bitatu ivamo Singida arifite kimwe turavuga tuwenda urumva bayipakiye 4 ivuyemo iriya nayo da Bahir Kenema nayo urumva ko Club Africa iko bise bitatu ikipe zo kwigira uracyafite urugendo rero zimwe twavuze ni Yanga na Simba ukoze kina da ndakoze kina hanze kuko Simba ikomeje muri Zambia yaranganyije 2-2 cyane Tanzania iranganya kimwe 2-2 byayo byo hanze nibyo bitumye ukomeza Yanga yaje hano irusha El Merrek ku mpira utangira kurinda usoza yikubita 2 yarase n'ibindi byinshi ko yareka kwidatomboza returu yikubita nayo yongera ikindi kimwe nuko ngo rero turasaba Rayon Sports na APR zikomeye Kigali zikomeye naho zizaje cyane ibyo rebra gusaba abatoza soze mvuga nti nta nubwo rwose turibwirwe tutinda kazungu muri rusange ati zubake ubuyobozi bwo hejuru abayobozi b'ama equipe ubuyobozi bukomeye nibyo naba ngombwa equipe igira umuntu wifashe umuntu ibazwa ibazwa azaje na wabari kuri icyo gitutu akavuga ati icyakabiri zigura abakinnyi batari ku rwego rw'amashampiyona gusa urugero nakwereka rworoshye ku rwego rw'amashampiyona Jean Fidèle uyu munsi yagomba gutuza gukora business ye cyane kubera ko avuga ati namenye Patrick
aza umuntu ukomembe kuguya kare Rayon Sports yari buze umuntu w'umwizerwa utagura abakinnyi babahangikano ukurikirana Patrick Arcyari mutoya siyo mpamvu subwo ngo batoya gusa nanavuze wa mbere ndavuga nti kuba mutuye nti simpamvu ituma ngo uzumupira ituma tartu bikomoje kubya kamarade batwerwa fashizaho umusaza kibazo cy'umusaza kamarade by'umupira arabizi cyangwa ntabizi none se basimbuye saba so ntibyabananiye ariko mu cyo mvuze mu mbaraga Patrick Arcyari afite no muntu ukiri mutoya no hari byo wenda dashoboye ariko kugeza ubu uko mbibona Rayon Sports Jean Fidèle afite umwanya wo gukora business ze neza kuko Rayon Sports ifite wibazwa mu buzima bwa buri munsi wakomeza niko kanashaka kuvuga yego ubuyobozi bwiza ikipe kagira wibazwa zikagura abakinnyi batari ku rwego ni nkuko Rayon Sports n'ubundi nayo ibazwa Jean Fidèle cyane Jean Fidèle nagashiraho banamenye nabandi bakamu apana bya by'amatora ngo Roger ngo Patrick ngo sinzinde ngo umubitsi ngo Olivier Kayisire none se rero ntibazwa umuntu umuye munsi nawe akavuga ati di adiri muri uyu mwanya namenye muri uyu mwanya ubwo buryo navugaga rero rwose birasobanutse imiyoborere imigurire y'abakinnyi bakomeye batari ku rwego rwa shampiyona gusa uguza abanyamahanga Ferwafa ashaka igashyiraho uburyo agura umunyamahanga ukomeye agashyirwa amategeko akomeye abasorere agura abakinnyi bakomeye bakinnye amashampiyona yabo bakanagiye byubura mu makipe ya Chan kugira ngo turimite abanyamahanga benshi baza ahubwo twemere izifite ubwo bushobozi niba Rayon Napoli na Police nizishake zikoresha abakinnyi 10 b'abanyamahanga ibyo si ikibazo izindi zitabifite ubushobozi zijye muri abo banyarwanda hanyuma icyagatatu gikomeye cyane ni ukuvuga ngo nubwo buryo nanone ubwo nibwo buryo bwo kubaka champion ikomeye cyane naye bitwibeshye ngo bugesera ngo rega ngo ape ntiyayitsina ngo nayo ifite ngo abanyamahanga ngo 8 ariko bwacya ape rikayiguramo abakinnyi cyane Rayon Sports rega ntiyatsina Musanze oya kubaka champion ikomeye bivuga ngo amakipe akomeye nayahe naya niyo mpamvu araheritse na muri championa bitandatu bitanu Zaire Masir n'izindi cyane niko kubaka champion uko ariko cyane hari ikipe zikomeye hari ziri hagati ya nizoroshye icyagatatu wakomojeho umupira n'uwabafana n'uwa Rwanda amakipe bayiyumvemo bisobanure neza abayabo ndashaka uko Simba na Yanga bimeze uko Zamalek narahera bimeze mu Misiri uko El Merrek na El Hilal bimeze Sudani uko bigiye bimeze mu bihugu kipe byirebyire zipingana z'abafana niko nshaka no mu Rwanda bimera cyane niyo mpamvu navuze ni bibaye byize ingabo zateri nkunga pere ariko ikabi y'abafana ijana ku ijana cyane kugira ngo umuntu abyumve neza ikabi y'abafana abayobora na njye kongwa n'abafana abayobora n'abasivili bisanzwe imiyoborere yayo n'imikorere yayo ntatandukaniro cyane na Rayon Sports itandukaniro ni rimwe gusa kuvuga ngo amafaranga muzakoresha muri sezo dore ngaya niyo mpamvu natanze urugero mu mujyi wa Kigali wahagashema amafaranga akeneye bavuganye niba ari miliyoni 500 zagezeho ibindi niwe bireba cyane icyo tugupimiraho ni umusaruro na APR na Police nicyo kintu ushaka ariko cyane APR ko ufite abafana Police n'abafana ifite cyane noneho nyine icyo gitutu cy'abafana ba APR kigere ku buyobozi nutsindwa umenye wowe ubuyobozi uzanyura he n'imodoka yawe bezabigoye ko abafana nyine batazakwemerera baza nazira critique ndazemera jewe oya ni ingenzi Simba na Yanga irarangira video zibari nyinshi z'abafana barasa bikomeye na muntu bamutinye nuko ngo rero nape ni tsindwa nizo critique zibeho z'abafana bayo kugira ngo abayobozi bamenye ngo eh ikibazo ni abafana barakeneye gutsinda iki gitutu kigere ku buyobozi bw'ikipe yego ariko icyo gihe ntabwo byagera ku buyobozi bw'ikipe iyo muyona coronel ntabwo byashoboka ntabwo bishoboka bamubahureze bamukurahese ntabwo bishoboka ubwo ngira ngo urimo kubyumva n'abantu barabyumva babisobanukiwe ibi yabafana ibe yabafana cyane uwo muriro waki bajye banabimenya bagene n'ijambo banagira icyo bavuga bavuga kuti ibi ntitubyemera wowe uyobora ikipe ibi ntabwo tubyemera cyane turashaka ibi nibi utinda nibyo koko mo baramwataka ari yerwe GSM yangira tsindwe n'uruzi kavuga ati kwanza muratubeshye nawe yabona bikomeye akavuga ati ubwo abateje ibazo n'abatoza akirukana akaza byihuse vuba ati Saidi urakora iki uraneza ibibazo sinagushyizeho Yanga kugira ngo ukemure ibibazo ndaguhemba buri kwezi ibihumbi 20 by'amadolari kimuri kibazo rero ikibazo ni gice kuko abantu batangiye kunyataka kuko batangiye kunyereza message kuba nimo kubatanya abampamagara ikipe yakunaniye ikipe yakunaniye ikibazo ni simbuza
nshaka undi se ako kanya nawe agahita menye cyo gukora niba ari abakenya gura niba ari abatoza ubwo urumva perezida w'icyubahiro ntakindi yabakora fana James byo bimureye cyane byakunaniye nshira undi cyangwa se n'uru mugaba w'ingabo byakunaniye kibe twaguhaye yakunaniye ariko cyane cyane perezida w'icyubahiro yego kuko abagabo b'ingabo birashoboka ko banahinduka akora uvuga icyo gihe ariko perezida w'icyubahiro nahinduka n'urugero ushaka ngo mugaba w'ingabo afite ijambo niki ariko wenda bamuhinduye bazanye undi yego ariko perezida w'icyubahiro ntahinduka icyo gihe rero ubwo niwe ubabazwa ibyo sasa niba byakunaniye ubwo nshyireho undi kuko sinkeneye umuntu mpamagara sinkeneye umuntu unyohereza message icy'ingenzi mu kibuga ikipe nagushyiriyeho kugira ngo ikipe itsinde uranambwira ngo ukeneye gukorana na kanaka ngo burenganzira urarokirita ufata na staff na nirinze ari benshi natekerezaga nirinze kuba ngo naguha kanaka mukorana ariko nimudahuje bya bindi bibazo niyo mpamvu navuze ngo hitamo toranya abantu mukwiriye gukorana nabo amafaranga arahari niba rero utangiye guhuzagurika kuguraneza ibibazo enda zako nuko simba nanga zimeze dusore janga haya koze cyane kazungu ku busesenguzi bwiza n'ubutaha tuzaba turi kumwe nawe urakoze cyane rugajo rigani rwose mvuga ngo mu barokore tujye tuvanga impano iracyazindi hari ukuntu umuntu abwiriza ukumva aragukurura ukumva aragukurura cyane n'abahanuzi nabo barabizi hari ujya mu ndi mavuga kumva ko akurura umugenzi we bikamufasha ahubwo guhanura nawe kandi cyane nuko uvuga ngo soko ikiganiro ari cyiza gusa nawe ufite impano urakoze cyane mu banyamakuru ndakambigushimira ubyumve mu banyamakuru batoya dufite abanyamakuru turi mu byiciro bitatu hari abanyamakuru bakuru twatangiye n'amaradiyo yigenga 2005 kugeza muri za 2010 cyangwa na 10 na haza ikindi kiciro ari nacyo cy'abanyamakuru benshi barangije kaminuza 2013 ariko batangiye itangazamakuru muri za 2010 badukuze bahita imana ni benshi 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 yego yego ni kiciro navuga ngo cyakabiri batiti kayishema babigira imana gusi kugira ngo ubatondagure ni benshi barugangura kseri nibyo n'abanyamakuru benshi dufite buriya dutangira bubigaga mu wa gatatu sekondere benshi bahise bakunda itangazamakuru bijyanye n'amakipe bafanaga birashoboka ko wenda uyu munsi hitimana yakaba ari umuyobozi uyobisha ishami rya banki n'urugero ariko yahise avuze ati ari mu wa gatatu sekondere kaminuza sekondere itangazamakuru amaradi baritangiye mu wa gatatu bahita bafata icyemezo aho kiziga itangazamakuru niyo mpamvu nkwaye urugero nti birashoboka ko nahita imana yari kuziga ibijyanye n'amabanki uyu munsi akaba ari umuntu wambaye kositime ayoboye ishami rya banki ngenge nigaga mu wa gatandatu pirimeri ariko abenshi muri bo niho ngiye ngo bafashe bari mu wa gatatu ko rugimba nageze kubimbwira nibwo bafashe icyemezo gikundi itangazamakuru no kwigitangazamakuru ibindi byose barabyanga ubwo rugimba nane twamwibagiwe icyo kiciro rero cyaraje kigeza navuga nka 2010 guhera 2010 urumva bagitangira uwa mbere kaminuza nibwo bamwe batangiye kuko nibwo ko dukuze namubonye yandika ari nko mu wa mbere muri ruhago yacu haza ikindi kiciro rero bavuga ngo cyazanye na cyane 2013 numva ko mugabe ariko yambwiye dukorana mugabe Jean Paul avuga ati gende ati nanye ni munyamakuru icyo cya cyane icyo cya cyane rero nicyo cya gatatu navuga mwese muri abenshi murimo si benshi cyane wowe Foster Ngabo Robin Ngabo ndibuka ko iyo myaka 2016 nabonye ari umwana ufite kamera Nyamirambo ndavuga saka kana gato numva ndamwikundiye nyine bitewe n'ukuntu yari mutoya ariko abo ndakuruma mwebwe ntabwo murabigihe kirekire niyo mpamvu ndushaho kuvuga ngo murakora cyane ari wowe ari Faustin Ngabo Robin na Lorenzo usanga Fra Christian sinzi cyane cyane ntacyo reka mvuge mwebwe bane kugeza ubu ngubu nashimira imikorere yanyu urakoze cyane kuko muri abanyamakuru bagaragaza ko mufite impano kandi mukunze akazi mukora ni murushogo n'abasiri aye nawasiri n'ugiye cyane yego nibyo nabari muri iki cyiciro cya cyane ariko se ni generation cyane anta suwa mbere anta ni mbere gato
Sinzi Antani wa ariko Antana nawe ni nka Antana na Nasri nabo ni nka hari giye cyane. Antana na Nasri burya nabo ni giye cyane. No ni benshi rero. Ubwo na baje 10 bazira. Na 10 ni wa cyane. Na 10 na wese wa kera cyane. Burya nka Fuad we ni imbere gato kuko yarari kuri radio DC. Imbere gato 14. Eh wa mushyira muri batiti nyuma yabo gato. Nibyo. Yaje kuri batiti gato. Ariko gicumbi ni wacane. Ubwo rero utuyoboye. Ndumva ko hari mu kipe ya cane. Eh ndumva ko harimo abasore bato benshi. Oya navuga ngo ndashimira ngo imikorere yanyu ni myiza rwose genda yishima biganira umukora murushe gushyiramo imbaraga. Urakoze cyane. Kazungu rero ashoje atugira inama mwifurize kugira icyumweru kiza namwe mwese mwakurikira ikiganiro mwifurize kugira icyumweru kiza ukwezi dutangiye kwa 10 kuzaba kurimo ibiganiro byinshi kuzaba kurimo imikino myinshi nubwo amakipe yasezerwe muri Champions League na Confederation ariko kuri Rugaju Ligan Sport tuzaganira champion yo mu Rwanda n'iyi Burayi. Abari muri Amerika urabwira ngo iki? Abari muri Amerika? Cyane cyane ukomoka mu misozi miremire. Bakomeza ubutumwa ubaha. Bakomeze bizima. Nziko bakurikira ibiganiro. Kuko hari igihe bagera hariya babona amafaranga bakibagerwaho bavuye. Bakomeze gusenga cyane bizera Imana. Niko se rikomeye. Kuko ubu nibwo bageze mu buryo bwiza bwo kuyikorera bafite amafaranga. Bafite okay umwanya wenda uragabanuka ariko wo gusenga ntiwawubura. Umwanya none se ntawe wavuga mu izina kwa vuga kuti umusoje. Mfite benshi benshi cyane. Mfite uwacurangaga hano kuri Four Square. Witwa nde? Ubushuti yange akabitwa Nzungu, ni umugabo afite umugore n'umwana. Nzungu njya mumona. Ucuranga igihe ubari Marekani akunda Rugaju Ligan Sport cyane. Tumusoze. Hari uwitwa More Fashion Design akora imyenda, iyi myenda More. More ukuri adodi imyenda ya Made in Rwanda, afite iduka rikomeye hano mu Rwanda. Nawe yaragiye? Rijyana n'imyenda muri Amerika. Yego. Ayijyanayo? Abo ntabwo yoroshye. Mfite undi nzi w'inshuti yanjye witwa Kayira, nawe ariyo. Nawe akunda kureba Rugaju Ligan Sport. Mfite benshi, sinabarondora. Ahubwo ubu ngubu mfite Bienveni. Bienveni ntabwo muzi Bogi. Mufana w'umukora w'imyaka myinshi. Wambwiye ko yagiye ntara. Ariyo. Wanambwiye ko ari umuvandimwe wawe. Ahubwo buriya Bogi rero ntaba mukuru wanjye. Buriya Bogi ndi se wabo mu miryango. Hari ukuntu abantu bajya babicurika. Niba ari uko n'ikinyarwanda kigenda kiba gikeye mu bantu. Nta mbere nibwo namenye abantu bavuga ngo Jules Kalisa ngo ni mukuru wa kamarade. Nanjye ariko niko narimbiza. Buriya ntabwo ari mukuru we. Ndakareka. Jire ubanza kurikirwa n'uwabucura. Kandi kamarade akaba ari mukuru. Akandi kantu buriya ntari abantu benshi batazi. Buriya uziko David Bayingana ari mukuru wa Tony Kabanda. Ariko bitari butari direct base baravukana. Ise wa Tony wenda muzi. Si ibintu bya kure. Ise wa Tony wenda muzi. Base baravukana. Ise wa Tony we rwose. Ubu ni babantu bo muri sport bafite ikintu bapfana cyahafi cyane. Yego. Kandi bari kumwe bahari. Kenya na Masaka. No urugero gore uvuze ibya Bogi. Bogi ntiyakoze muri sport ariko ndiye ari umufana uzwi cyane. Wamukura nyuma ajya kuri Rayon Sport. Muziki yarafite umusatsi mwinshi. Mfite n'abandi bo mu Rwanda, inshuti yanjye yitwa Dani, wafite n'ubukwe, umusore ufana Rayon cyane, hari n'amafoto ye rwose n'uwo bagiye kubakana bambaye jezi za Rayon Sport. Yari Marekani akibona bazanye ziriya jezi za Kosera avuga ati umbarize Ruben, zigomba kongera hari ebyiri, iyanjye n'iya madamu. Arihutisha ibintu cyane, mushimire. Ubu ni benshi, ubu ngubu ahubwo umukoro ngiyemo baraza kubwira bati ko njye utakubonye, twakubonye. Ko njye utamvuze. Abo utavuze ubasaba imbabazi. Sinanabasaba imbabazi, nabo ubutaha nzabavuga kuko. Iyo baje inama urabona na se? Iyo baje inama. Abenshi cyane, ni benshi abitwa basharire, ni benshi. Abenshi ko n'ubusho ngo bagire impiri mu mufuka. Kera ko ariko bavuga. Iyo bayireke abakeneye kugira icyo. Ibintu byo kwifurafura ntabwo. Bajya barakora amafaranga Imana yarayatanze. Cyane aho bari barayakorera bakayabona. Ubwo rero. Barushesha ngoga, bayiranzi ya bose turavugana. Niyo babaje bajye bagura icyayi ntacyo. Nta bintu bikomeye. Kuko natwe ntabwo tubayeho nabi cyane. Oya turakora kandi turahemba. Kuko tubayeho ntabwo ari ibintu byo kuvuga wenda hatagira ubyuma ngo n'ibindi bintu. Kagira ngo hari ikibazo gihari. Cyane. So ndagushimiye rero Kazungu, imvurirwa n'isubiro tuzasubira ubutaha. Amina. Imana iguhe umugisha.